turabasuhuje mwese abaduteze amatwi, turabifuriza ibihe byiza, turabifuriza amahoro aho muri hose, haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro cy'abaharanira ubwisanzure mu bitekerezo, umuco n'amahoro, LECP, Liberté d'expression, culture et paix. Ndi Jean Claude Murindabi, ndi pari mu Bufaransa. Muri iki kiganiro mfatanyije na Emmanuel Senga uri muri leta ya Carolina ya ruguru, ni muri leta zunze ubumwe za Amerika. Nongeye kugusuhuza Emmanuel, ndizera ko muri amahoro hakurya aho. Komera bwana Jean Claude Murindabi, nanjye ndagusuhuje kandi ndagira ngo nsuhuze n'umutima wacu mu kanya uza kutugezaho. Urakoze cyane Emmanuel. Muri LECP dutekereza ko ari ngombwa ko ijwi rya buri munyarwanda ryumvikana, ntihagire uniganwa ijambo. Dutekereza ko intambwe ya mbere yo gukemura ibibazo bireba igihugu ari ukwicara abantu bakabiganiraho, hagafatwa ingamba mu nyungu rusange. Nk'umwe mu miryango igize societe civile dukurikiranira hafi imigendekere ya politiki. Kuri twe dusanga ko abavuga ko bayoboye igihugu kimwe n'abazabasimbura bakwiye kwitwararika kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Muri iki gihe u Rwanda rufite ibibazo uruhuri. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu, yaba iy'abanyarwanda yaba n'iyo mu rwego mpuzamahanga, ntihwema kugaragaza impungenge iterwa n'ubwinshi bw'impunzi z'abanyarwanda. Nta mwaka n'umwe utumva abanyarwanda bahunze. Uyu munsi impunzi z'abanyarwanda zirarenga ibihumbi 400. Imibare twerekanye aho ikomoka mu nyandiko mwasanga ku rubuga rwa lecpinfo.com. Abanyarwanda bari mu bukene bukabije, nyamara abari ku butegetsi bararirimba iterambere rihanitse. By'umwihariko hari inzara mu baturage, hari ubushomeri, hari uburezi n'imyigire byazambye, hari ubwikanyize, abafungirwa kamama, ababurirwa irengero, hari ikibazo cy'ubutaka, uburenganzira buragerwa ku mashyi, ntawe uhinga ibyo ashatse byamufasha gutunga umuryango. Uwejeje ntafite uburenganzira busesuye bwo kugena ibye mu nyungu z'umuryango we. Gahunda y'amakusanyirizo ntisobanutse kuri benshi. Kwiharira amasoko n'ibyiza by'igihugu bari ku isonga ry'ishyaka riri ku butegetsi ryagizwe akamenyero, nyamara ababikurikiranira hafi basanga ari ukubangikanya inyungu z'igihugu n'iz'abantu ku giti cyabo. Amashyirahamwe arengera uburenganzira bwa muntu anerekana ko mu Rwanda urubuga rwa demokarasi rufunze ku buryo butihishira. Anavuga ko hari ubwoba bwinshi mu banyarwanda buterwa no kuba bashobora kugirirwa nabi igihe bagaragaje ibitekerezo bitandukanye n'ibyo bari ku butegetsi. Ibi byose byemezwa n'iyo miryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwa bwa muntu, ikaba kandi yarabikozeho amaraporo n'ubushakashatsi. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko bashaka gusimbura ababuriho kugira ngo bakemure rimwe na rizima ibyo byose byazambijwe mu myaka myinshi ishize. Kimwe mu bibazo tugiye kubaza umutumirwa wacu w'uyu munsi ni ukudusobanurira inzira bazacamo kugira ngo basimbura abari ku butegetsi, mu gihe benshi muri opposition bavugira ku birometero birenga ibihumbi 10 uvuye mu Rwanda. Uyu munsi twatumiye Dr Theogene Rudasingwa, benshi baramuzi, ariko mu kanya turatangira tumusaba ko yakwibwira abamuzi gicagate. Twamutumiye nk'umwe mu baharanira ko u Rwanda rwabamo impinduka nziza y'ubutegetsi. By'umwihariko ariko twamutumiye nka perezida w'ishyaka Ishakwe riharanira ubwigenge, Ishakwe Rwanda Freedom Movement, RFM mu gifaransa ni Mouvement Rwandais pour la Liberté. Dr Theogene Rudasingwa tugiye kuganira uri muri leta zunze ubumwe za Amerika. Urahura amahoro? Turi amahoro Jean Claude, namwe urandi? Ya, natwe turaho, turagushimiye cyane uyu mwanya wigomwe ukaza muri iki kiganiro kugira ngo tuganire. None Dr Theogene Rudasingwa, wibwira abadukurikiye utunyuze mu nzira waciyemo, ufite ahantu wavanye ubumenyi, hari mu mashuri, hari imirimo itandukanye wakoze kugeza ubu. Muri make
wakwibwira abatakuzi neza? Murakoze Jean Claude, mbanze nsuze n'uyu muturanyi wanjye Emmanuel, murakomeye aho ngaho muri North Carolina? Ya turakomeye bwana Dr. Theogene, tumeze neza by'iki gihe nyine. Nimbeho yanga no natwe turayifite nk'iyo iri iwanyu. Murakoze Jean Claude kuba mumpaye aka kanya ko kugira ngo nganire namwe. Nta bundi bumenyi buhanitse mu by'ukuri mfite burenze ubwo dusangiye twese nk'abanyarwanda, cyane nicyo tuba duhuriyeho kuba abanyarwanda. Mu kwibwira abanyarwanda rero, icyo mu by'ukuri mu myaka ngezemo nkunze kujya nibuka no kubwira abantu nuko nsaziye mu buhunzi. Nicyo nkumva gutangiraho mbere yuko mvuga yuko nagiye no mu mashuri nkakora imirimo runaka, ariko igice kinini cy'ubuzima bwanjye nabaye mu buhunzi. Ibyo ngibyo kandi byerekana isura y'ibibazo by'u Rwanda bimaze igihe kirekire cyane ntibijye bibonerwa igisubizo. Niyo tubonye agahengeho gatoya bivuga ko hari baba bavuye mu kibazo ariko hari abandi bakigiyemo. Icyo nicyo natangira mvuga ko navukiye mu Rwanda ariko igice kinini nabaye impunzi. Twahunze nkiri muto cyane, mfite ngira ngo umwaka umwe mu babyeyi banjye yaguye mu mvururu zo muri za 60 muri revolution yo muri 59. Hanyuma tuye impunzi mu Burundi, muri Tanzania, muri Kenya, muri Uganda, ariko mu nkambi z'impunzi zo muri Uganda niho nakuriye, niho no muri make nashoboye kujya mu mashuri abanza n'ayisumbuyeho, nza no kujya kwiga Makerere University ya Makerere, ariho nigiye iby'ubuganga. Ariko narangije iby'ubuganga bikubitana n'imvuru zo muri 90. Hari nyine kiriya gitero cya FPR Inkotanyi, akaba ari nabwo ninjiye muri icyo gihe kwinjira umuryango wa FPR. Mbere sinari nkurimo. Hanyuma muri iyo myaka 3-4 ikurikiye nagiye nkorera FPR, cyane ibintu bijyanye na diplomasi. Ndumwe hamwe na nyakwigendera Jacques Ruhozagara Dr. Ndetse na nyakwigendera Patrick Mazimpaka niwe wari udukuriye muri iyo diplomasi ya FPR yakozwe cyane n'abantu bari mu ntara, ariko abari bayibereye ku isonga ni Patrick Mazimpaka niwe wari umukuru wacu, na Jacques Ruhozagara ashinzwe ibihugu by'i Burayi, nanjye nshinzwe ibihugu byo muri Afurika. Ariko nyuma nagiye cyane nkora mu bintu bijyanye n'umuryango wa Africa, African Union, icyo yitwaga OIWA cyangwa se Organization of African Unity, ndetse no muri Loni, United Nations hano New York. Cyane rero n'umubano hagati wa FPR n'abanyamerika niho nakunze gukoraho cyane kuva icyo gihe. Nyuma y'amasezerano ya Arusha, ayo masezerano, iyo mishyikirano nagiye nyijyamo nayo. Hanyuma muri 1993 mu kwezi kwa 8 nibwo nabanye umunyamabanga mukuru wa FPR, umuryango wa FPR Inkotanyi. Hanyuma ibyakurikiyeho ntabwo ari byo twenda kuganiraho uyu munsi, ariko muri 1996 nibwo nabaye ambasaderi w'u Rwanda hano muri Amerika. Hanyuma nsubira mu Rwanda muri 1999, nibwo nabaye Direcab, umunyamabanga mukuru wa icyo gihe Kagame akiri vice president na ministre w'ingabo. Hanyuma aho bereye perezida akazi ko kuba Direcab cyangwa se umunyamabanga mukuru w'ibiro bya perezida, ariko nkomeza gukora. Ari nako kazi ka nyuma ka leta y'u Rwanda na FPR nakoze, kuba umunyamabanga mukuru mu biro bya perezida wa Repubulika. Hanyuma narahunze muri 2005. Kuva icyo gihe nyine
mba muri Amerika mu mwaka w'ibihumbi 2010 nibwo nifatanyije n'abandi banyarwanda bo twari duhuriye mu buhunzi dushinga umuryango Rwanda National Congress tuza gutandukana muri 2016 kubera ibintu tutumvikaniyeho uburyo ibyo tugamije imikorere yacu hari ibyo tutumvikaniyeho na bagenzi bacu turatandukana umwaka umwe je na bagenzi banje bo twavuye hamwe muri uwo muryango dukorera muri New Rwanda National Congress New RNC hanyuma tuza no muri icyo gihe cy'umwaka tuza guhura na bagenzi bacu bari mu ndi muryango witwa Inkubiri MN Inkubiri aribwo umwaka ushize mu kwezi kwa karindwi twifatanyije gushinga uyu muryango mushya wa politiki witwa Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Jean Claude, ubuzima bw'imyaka 50 ningahe ngubwo nkubwe nibyo nshoboye kuvuga mu minota mike warumpaye. Urakoze cyane Dr. Theogene Rudasingwa kuduha inshamake kugira ngo abatari bakuzi neza cyangwa bari bakuzi igicagate bumve inzira wanyuzemo. Urakoze cyane kuko urabihinnye kuko uzi neza yuko hari ibintu byinshi twifuza kukubaza ibijyanye n'amavuko y'Ishakwe Rwanda Freedom Movement nabyo dushobora kuza kubigarukaho mu kanya ariko ndagira ngo unyemerere nkubaze rwose kuko iyo tuvuga bimwe mu bibazo by'abanyarwanda dufite harimo n'icy'ubuhunzi ntabwo bisanzwe ku banyarwanda hari nabo nyine witanzeho urugero bumvikana uri umwe mu bantu bahunze inshuro ebyiri niko twavuga hari abanyarwanda bahunze bwa mbere ababyeyi babo babahetse noneho bamwe muri abo banyarwanda baza gutahuka bumva ko ibintu bishobora kuba bigiye mu buryo ariko nyuma y'igihe kitari kirekire nabo bagahunga bahetsa ababo. Mutekereze iyo shusho igihugu cy'u Rwanda gitanga ku banyarwanda ubwabo no mu maso y'amahanga ni ibintu bibabaje cyane. Mu nyito ya FPR harimo ijambo patriotisme ni ugukunda igihugu. Ibyo bintu byakabaye bitangwaho urugero mu bantu b'abayobozi kuko ishyaka rya FPR ryabashije kugera ku butegetsi muri 1994 nyuma y'amakuba u Rwanda rwanyuzemo abanyarwanda batari bake barafite icyizere ko nyuma y'ibyo byago nyuma y'ayo makuba k'umuntu ufashe ubutegetsi uko byagenda kose yagerageza gushyira mu kura kumva ko abanyarwanda noneho bagira ubwo babana neza. None wagize amahirwe yo kuba hafi ya General Paul Kagame ari we mukuru w'u Rwanda muri iki gihe turagira ngo utubwire nk'umuntu ko wabaye hafi aho ngaho bitari iby'amabwire bitari ibyo twumva avuga bitari ibyo tubonera kure akora nubwo nabyo ubwabyo aba ari ibimenyetso bifatika ariko ntabwo ari nkawe wabashije kuba hafi ye. Icyo kintu cya patriotisme koko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda aragifite mu gihe tubona abantu bahunga buri mwaka buri kwezi. Wowe wakoranye nawe mu biro nk'umuyobozi mukuru w'ibiro bye turagira ngo rwose ugire icyo tubwira cy'ukuntu wabashije kwitegereza muri iki gihe hari abantu bavuga ko na FPR ishobora kubitakira ahubwo hariho Kagame yarayimize. Ibyo bintu baribeshya ni ukumukabiriza ibintu bimeze bite Dr. Theogene? Jean Claude, icyo nicyo kibazo niryo hurizo nyamukuru nicyo kibazo nyamukuru cyo dufite. Sinahamya yuko mu kiganiro kigufi nk'iki ngiki dushobora no kubona umwanya wo kugira ngo umuntu abisobanure uko abyumva neza. Wenda tuzagira n'ibindi biganiro mu minsi iri imbere bigenda bisanga n'ibyo tujya dukora no ku radio ya radio Ishakwe.
ariko icyo navuga ni iki ngiki kuri Kagame yabaye mu bibazo nk'ibyo nabayemo, yabaye impunzi, nawe yagiye mu bo wavugaga bagiye bahetswe, urumva nawe yahunze ari muto nkanjye, ntabwo nandota cyane mu myaka. Urumva yakuriye ibibazo byose byo twahuriye nabyo mu buhunzi, kuko burya ubuhunzi mu bibazo byo dufite cyane n'igipimo dukwiriye gashakiraho, cyangwa se urabizi kwa muganga bya bindi bavuga ngo abantu b'Abanyarwanda bavuga ngo nagiye kwa muganga banshisha muri microscope ariko nta kindi bavugaga no kuvuga ngo umusarani we cyangwa se ikibacishemo bareba udukoko dutera indwara, niba arwaye inzoka, niba arwaye iki. Ariko igipimo cyo dukwiriye gupimiraho ubuyobozi bw'u Rwanda kuva muri 59, hari n'ibindi nk'ubyo muri iriya ku musogongera ibyo wavuze byose, wakoze analyse y'u Rwanda hafi yose muri ariya magambo make wavuze, ibibazo u Rwanda rufite. Ariko igipimo nyamukuru ni icyo ngicyo ngewe natangiriraho cy'ubuhunzi, impamvu umuntu ashobora guhunga akava mu rugo rwe, agata ibyo yari afite, agata igihugu cye, akajya kubungera mu mahanga, not umwaka umwe, 2, 3, oya 10, 20, 30, kubera ko ubuhunzi urumva nitwe twabubanje muri za 59, tubuvamo abandi barabutangira muri 94, nabo ubwo bamaze hafi imyaka nk'iyo, hafi nk'imyaka twamaze mu buhunzi. So Kagame nawe yakuriye muri ubwo buhunzi, azi ubuhunzi uretse ibibazo by'umuntu ahura nabyo mu buhunzi, ibibazo by'imibereho ntawe utabizi, twese umuntu wahunze arabizi, namwe murabizi Jean Claude. Akaba ariko cyane ikintu cy'ubuhunzi gitera uko umuntu agenda akura, ahubwo cyananshobeye n'ihurizo rikorera, nuko iyo ubuze u Rwanda, inyota yo gushaka u Rwanda irushaho kuba nyinshi, inzara yo gushaka u Rwanda irushaho kuba nyinshi. Mu gihe babeshya ngo, mu gihe abari ku butegetsi babeshya ngo abantu abari hanze no bararukunda nk'abari, icyo Kagame arakizi, aba yigiza nkana, kubera ko Kagame ntabwo ari umuginga nk'ukuntu yita abandi abaginga. Nta munyarwanda w'umuginga ubaho, ahubwo nuko umuntu adashaka gushyogorajya ngo avuge ngo umuginga, ahubwo nutabona ko abanyarwanda basobanukiwe nk'abandi bose. Kagame arakizi kubera ko ubwo buhunzi yabubayemo. FPR itangira mbere y'icyo gihe ibyo bitaga RANU, uretse wenda ibyo by'inyenzi tubivuyemo tugatangira ibyo muri 19 bya RANU, Rwandese Alliance for National Unity, abari abamaze abantu nk'abamaze mpaka nabo ni ikindi kiganiro kuvuga nyine uko abantu bubatse FPR, ukuntu nyine bagenda bashira ubuzima bubashiraho mu maherere, bazize nyine niyo FPR ubundi mu by'ukuri bashinze. Inyota yari iyo ngiyo yo gukusanya igitekerezo cy'izo mpunzi hafi bose, abo mu Burundi, abo muri Uganda, abo muri Tanzania, mu Burayi na he bose, gukusanya iyo nyota, iyo nzara yo gukunda igihugu, abantu bakavuga ngo turatashye. Kirya gitero cyo muri 90 naho cyari gishingiye, nubwo hari ibindi byavugwaga muri za program politique za FPR nyine nabyo zikubiyemo ibintu byiza cyane, ariko icyo kurangiza ubuhunzi bwacu ndetse n'inyota yo kuvuga ngo turangize ikibazo cy'ubuhunzi burundu cyari ikintu gikomeye, nicyo cyari gishingiyeho iriya ntambara yo muri 90. Ikintu Roma ubwo wenda nganisha icyo warubajije uti icyo kintu avuga ngo patriotism yaba yifite ayibona, ntabwo sinshidikanye na gato ko mbere ya 90 ndetse na 90 Kagame natwe twese yari afite icyo kintu cyo gukunda igihugu, kumva ko nta munyarwanda ukwiriye guhezwa mu gihugu cyamubyaye, mu gihugu cya abantu bita ngo ni igihugu cyanjye, ni igihugu kavukire, nta muntu ukwiriye guhezwamo, ntawe ukwiriye kugira uburenganzira buruta ubwundi. Ariko kuba yarabibonaga
icyo gihe bitandukanye nuko abibona uyu munsi uko namubonye muri iyo myaka yakurikiyeho kuko ibintu ntabwo bibona mu byo umuntu yifuza mu byo yandika ubibona cyane cyane mu mikorere ariko no mu mitekerereze uko nabonye rero Kagame nabanye nawe igihe kirekire cyane nubwo twamenyanye muri 90 ariko nakoranye nawe hafi cyane sinzi ko ari undi muntu nawe wavuga ngo andusha kuba narakoranye hafi nawe cyane kandi icyo gihe wenda ambonamo agaciro nk'ukuntu nawe namubonamo agaciro ariko kajyanye n'iyo patriotism iyo twari dufite kandi twifuriza abandi banyarwanda ariko kuva FPR yafata ubutegetsi uko buri mwaka wagenda uko ibihe bigenda bisimburana 94 na 5 na 5 na 6 bibiri kugeza kuri aya magingo uko ibihe byagiye bihindurana Kagame yagiye noneho adefinisa patriotism gukunda igihugu muri context ya wenyine nko ku giti cye n'inyota yo kuba umutegetsi nka bene baba baganje ugomba kubona ko ubutegetsi bw'u Rwanda bugomba kuba hejuru y'umutwe we gusa nabo akoresha nk'ibikoresho waruvuze FPR ariko cyane cyane igikoresho gikomeye cyane Kagame afite yakoresheje no kuva FPR yatangira iriya ntambara yo muri 90 ni ikintu bita DMI n'igisirikare ariko n'izindi nzego z'umutekano uzakoresha kugira ngo mu byo wavuze mbese gukinga urubuga rwa politika kurukinga kugira ngo aba ari we urukiniramo gusa kandi we n'akatsiko kabo batutsi bakeya nyine cyane cyane ba DMI n'abasirikare n'abandi bo yishakiye baba bo mu muryango we cyangwa n'abandi ko nta gatsiko kabo bantu bakeya cyane urumva rero patriotism we byavuye kuri kwa kundi uko twari tugisangiye tubona ko ari ikintu cyo dukwiriye kushimangira ku banyarwanda abanyarwanda bakarangiza ibyo bibazo byo dusangiye kandi ko buri munyarwanda akunda igihugu cyamubyaye biva aho ngaho noneho ngubu aho bigeze rero patriotism bivuze jewe Kagame nabo ngomba guhaka uko mbishatse abo ngomba gukiza uko mbishatse nabo ngomba kwica cyangwa se no gufunga uko mbishatse iyo niyo patriotism waba utari muri ayo group rero yo agomba gukiza uko abishatse cyangwa se kwica uko abishatse akaba atekereza ko udakunda igihugu uri inyangarwanda nk'ukuntu kera cyagiye cya gitoyo cyo muri za 90 najyaga numva ku maradiyo batwita inyangarwanda muri make patriotism ya Kagame yavuye kuri bya bindi byo twari dusangiye cyangwa se n'icyo gihe yaratubeshyaga simbizi ariko at least wabibonaga mu byo twageragezaga gukora icyo gihe n'ibyo twavugaga ariko ubu ngubu rero patriotism kuri we no kuvuga ngo ni jewe Kagame ni jewe gihugu ntushobora no kumenya aho Kagame atandukanira n'igihugu igihugu niwe kandi igihugu patriotism rero no kuba umukorera ukora ibyo ashaka uvugira ifite imvugo nk'iye utekereza nk'uko atekereza kandi uko atekereza gutandukanye nuko abanyarwanda benshi batekereza nk'ibibazo byose bavuze urabona uko biteye ntabwo bavuga ngo uwo muntu akunda igihugu ahubwo bavuga ngo aracyanga kuko agezamo abandi bakabaye nabo biyumva muri icyo gihugu kandi bagikorera. Dr. Theogene Rudasingwa mbere yuko twumva Emmanuel Sengico yabaza ku bijyanye na politiki y'u Rwanda n'uko uyibona ndagira ngo tuve kuri iki kibazo utubwiye niba mu by'ukuri wowe wabaye hafi ya General Paul Kagame urumva ko nkoresha n'ijambo General Paul Kagame kuko nta nubwo sinzi niba wowe ufite amakuru niba yarasezeye ku mugaragaro mu gisirikare cyangwa niba yarasabye abantu ko badashyiraho ibya generali kubera ko ari perezida wa repubulika ariko akaba akibikiye mu mufuka irya generali wagiye ubitubwiraho hanyuma ariko ku bijyanye n'iri shyaka rya FPR ririho rifite intege imbere ye cyangwa riri mu mufuka we cyangwa niyo bavuze ngo
mfashe nk'urugero nk'iyo bavuze ngo Crystal Venture ngo ni ikigo cya FPR, mu by'ukuri iyo FPR igifiteho n'ijambo cyangwa ni ibintu bya Kagame, kuko abantu bavuga bati biriya byose ni ukubeshya, ibintu byose byabaye ibya Kagame n'iyo FPR nibaringa. Ese nibyo koko nibaringa? wowe babaye hafi bishoboka bite ko abantu bagize uruhare nk'uko wahoze utanga ingero, bagize uruhare kugira ngo no gutsinda urugamba no gufata ubutegetsi bigerweho, baba batanze inkunga y'amafaranga, baba batanze imbaraga zabo, nabo usange ari abantu bashobora kuba bagirirwa nabi n'ubutegetsi buriho? Ni ukuvuga ko noneho abasanzwe bo noneho bo ni ibindi bindi. Bishoboka bite ko byaba byaragenze bite? Kagame yaba yarageze akarusha imbaraga abantu bose bageze FPR ku buryo abafite mu mufuka ibyo bintu byagenze bite? Ni ibibazo bitatu bikurikiranye. hari icyo cy'uko yaje kwivanaho ibyo ngibyo byo kwitwa mbese iyo titre yo kuba general. hari icyo uko FPR mbese ihagaze, mbese uko muri iki gihe yifashe n'uko yari imeze, ese byagenze bite? Kuri ibyo by'ipeti muri ariya matora ya 2003 itegeko nshinga rigena yuko umuntu ujya muri politiki y'u Rwanda agomba kuba atari umusirikare, atakiri mbese active mu bintu bya gisirikare, atagikora imirimo ya gisirikare. Urumva rero ibyo byabaye ngombwa ko yivanaho iyo titre, ariko ibyo ntacyo bivuze kubera ko cyambere nuko no muri iryo tegeko nshinga ryakorewe mu by'ukuri Kagame kurusha uko gikorerwa abanyarwanda n'uburyo igihugu kizategekwa no mu yindi myaka 100-200 oya. Constitution, itegeko nshinga urebye ryakorewe Kagame. Iyo urebye uko riteye, ariko icyo ni ikindi kiganiro ntabwo turi bujyemo uyu munsi. Ahubwo nkubwira ka anecdote ko wenda abantu benshi ntibanakazi, nkavugiye muri iki kiganiro, nuko hari abantu benshi burya bari mu gisirikare mu Rwanda hariya bahoraga bifuza ko bavanwa mu gisirikare kugira ngo bongere bisubire mu buzima busanzwe. Abaganga b'abaganga, abavoka b'abavoka, abarimu b'abarimu. Nanjye nari muri abo ngabo kubera ko nabonaga nta mirimo ya gisirikare nari narakoze. Mvuga nti imirimo nakoze ni ya diplomasi, ibindi byo nshobora kugerageza gukora ni ibyo ngibyo by'ubuganga. Ese umuntu yaguma muri ibi ngibi muri iyo titre, kuko mfite iyo titre ya major mu gisirikare, niyo nari ifite kuva muri 91 ngira. Urumva rero namboneho ndimo kumufasha muri ibyo ngibyo byo kuva mu gisirikare kugira ngo azitoze, tubyita ngo azitoze, niko tubyita, ariko ni inyito gusa, kugira ngo noneho bizandikwe neza ko atari general, ari Paul Kagame gusa. Hari ukuntu byagombaga kunyura mu nzira bikazajya no mu igazeti ya leta. Nanjye mboneraho umwanya ndamubwira ariko nyakubahwa perezida, nanjye nimwamfasha nkivanaho kuri ibi nkava mu gisirikare, kubera ko nta mirimo ya gisirikare nakoze kandi ntayo nteganya kuzakora. Ariko kubera ko ari inyaryenge aho ngaho bene ubwo bucakura arabuzi, uretse ko natwe ababikorera ntabwo ari uko tuba tubiyobewe. Arambwira ngo wowe ngo buretse ngo ibyawe ngo tuzaba tubireba nyuma. Ariko urumva we yarabivuyemo, akumva ko giye ntakwiriye kubivamo kubera ko abashaka ngo azakomeza gufungire kuri ibyo bintu bya gisirikare. Hari abantu benshi babohe muri kiriya gisirikare batahwemye kubimusaba, ariko akabibima kubera ko abazi ko ariho bazabafatira muri rya tegeko. Mbese ntaguciye mu ijambo, ni ukuvuga ko byaba byarasohotse mu igazeti ya ibyo ko yes ibyo birimo. Urakoze cyane kuko icyo ngicyo nagishidikanya. Urakoze cyane. Yes, icyo ni icyambere. Yabivuyemo, ariko kubera ko uko biteganyijwe biteganyijwe bidateganwa na ko ari we mukuru w'ingabo, ari we mugaba mukuru w'ingabo arabifite kubera iki
tegekesha abandi cyo kubitisha abandi kubitisha imiryango ya politika kubitisha abanyarwanda ategekesha igitugu nicyo gisirikare cye icyo yitike kuko akita igisirikare cyanjye nabo ba ofisiye abakubita abandi akababwira ko azabirukana igihe azabashakiye byose yigeze no kubwira bariya bakayumba n'abandi ba ofisiye ngo azabavana mu gisirikare ngo nibanga ngo abakubitemo imijugunya nk'ihambiriye ihene ngo abakurura bavanemo urumva umuntu uvubwira ba ofisiye bamukize kuri iyo ntebe yicayemo ariko bababwira ngo icyo ni igisirikare cye ngo igihe azashakira azabakurura n'imijugunya abakure muri icyo gisirikare ngo babishaka batabishaka aracyari uko rero yego iyo titre y'umujenerali ntakiriho ariko abasirikare kiriya gisirikare akibana ko ari igisirikare cye naho rero ku bintu bijyanye na FPR yo yapfuye kera ahubwo iyo biza ku bindi iba yarabonye abayihamba abajya mu kiriyo bakajya mu kiriyo uretse ko abari mu kiriyo nabo bayirimo bajishwemo muri iyo FPR ariko FPR nk'ukuntu tuyizi yo twabayemo muri 90 kugeza 94 no muri ya myaka ya mbere wenda kugeza muri za 94 na 5 na 6 na karindwi aho mbese FPR ubu ngubu yahindutse igikoresho kubera ko abantu ntabwo ari umwanya wabyo urebye abantu bari muri committee executive icyo gihe cyagiye twenda kujya kuva igihe twatega kuva muri indi kujya kuri SND dushyiraho mbese imyanya y'ishyaka FPR yahindutse ishyaka dutegereje kuzajya nyine muri leta y'inzibacyuho kandi ibyo nabyo Kagame yarazi ko ayifite indi mipango yo guhanura indege n'ibizakurikiraho no gufata ubutegetsi byo wenda sibyo turi buganireho ariko iyo urebye executive ko yari iteye icyo gihe hafi bose barapfuye cyangwa se bajugunywe hanze nta muntu mushya numva ari abicaye hari abitwa babazivamo abitwa ba François Ngarambe abo bantu bo wumva ntabwo icyo gihe ariho bari iyo myanya yose abari bayirimo ushobora kubashaka ngo uzababone abagenda bapfa umugenda cyangwa se baguhonga nabo ngabo nyine nka ba Patrick Mazinkaka ba Jacques Buhozagara bajewe bagahima abantu benshi sinakubara ngo mbarondore abenshi bari mu ntuza muri FPR ubu ngubu ni abantu nyine ingwiza murongo kuko nk'ukuntu emerende yari imeze ngo buri muntu wese yarimo niko byitwa n'ubu ngubu mu Rwanda byitwa ngo hafi buri muntu wese ari muri FPR ariko cyo ni igikoresho cya Kagame akoresha uko yishakiye wari uvuze nk'ibyo bintu bya Crystal Ventures yahoze yitwa TriStar Investments iyo TriStar ni je wayishinze n'iryo zina ni je wayirihaye TriStar Investments nitwa Mutara Enterprises ababa mu Rwanda babaye mu Rwanda barazizi kuba ayo makampanyi uko ari abiri nta utayazi nta uyayobewe mu mategeko byanditse yuko ari ibya FPR aho ya ntabwo byanditswe ngo ni FPR ariko umuntu yarazi ngo ni kubera ko n'impamvu rero wumve ko ari nyarwenge nubwo ari jewe wabishinze ariko uko byakurikiyeho abo yabishyizemo n'uburyo bikora umutungo ukoreshwamo uvamo aho ubitse icyo ukoreshwa narinze mva muri FPR ndinda mpunga ntarabona n'umunsi n'umwe muri FPR cyangwa se mu yindi forum iyo ariyo yose Kagame avuga atereka tuzarebe tuzunze raporo y'ibintu bya TriStar Investments bya Mutara Enterprises ubu ngubu ni bya Crystal Ventures nta na rimwe narinze mva kandi urumva nabaye secretary general nabaye ambassadeur nabaye umunyamabanga mukuru mu biro bya president narinze mvamo ntarabona n'umunsi n'umwe havugwa accountability y'uwo mutungo bitirira FPR kandi mu by'ukuri urebye muri rusange ni umutungo wa Kagame ufite
ubukire bwe no muri iki gihe iyo bavuga mu Rwanda urabizi yuko berura bakavuga yuko ngo Christa Ventures ngo ari ya FPR Inkotanyi mu by'ukuri ni imvugo gusa idafite ahantu rwose ahantu byanditse muri stati za n'abantu bo muri FPR bariya bitwa ba Tito Rutaremara n'abandi banyakwigendera inyumba n'abandi barabirwanyije cyane icyo gitekerezo uretse ko jewe nakibonaga mu rwego rwa strategy mvuga nti tugiye kujya mu ntuza muri competition y'amashyaka jewe niko natekerezaga icyo gihe ngira ngo nari naive ntekereza tugiye kujya muri competition kandi abanyamuryango bacu bashyigikiye ibikorwa byose barikokoye ubu ntituzongera kugenda ngo tubirukanyemo tubasabe ahubwo tugeze igihe cyo kubafasha kandi tuzajya mu matora mu minsi iri imbere ese umutungo wo gukoresha ngo tuzajye muri iyo competition n'andi mashyaka tuzawuvana hehe njyewe nicyo gitekerezo nshyiraho TriStar Investment na mukuru wanjye w'umuroya Gahima niwe wamfashije icyo gitekerezo njya kugicuruza kwa Kagame acyakira vuba agomba kuba yarerebaga ati iki ni igitekerezo cyiza amaherezo niyo makiriro yanjye urumva ariko abantu bamwe muri FPR barabirwanye bavuga ngo nta muryango ucuruza none se umuryango ukoresha amafaranga ko mwasabaga abanyamuryango ku bungubu bahungutse muzongera kugenda mubasaba umusanzu kandi muri leta none se ko FPR ubiri hamwe n'abandi bantu bakomoka mu yandi mashyaka ubu icyo gihe harimo Batwagiramungu harimo ba Rugenera umuntu atekereza ngo mu minsi iri imbere tuzaba turi muri ntuza muri politiki irimo competition jewe niko natekerezaga ariko urabona siko byagenze siko na Kagame yabitekereje Christa Venture rero ubu ngubu irakize cyane ifite ama miliyoni menshi cyane hirya no hino abitse basigaye binvestisa nino muri Amerika muri aya makompanyi akomeye ibindi babishyiramo hirya no hino muri Asia ahandi muri za Europe ariko nta muntu wavuga ngo ni umunyamuryango wambwira ngo azi aho ayo mafaranga abitse n'icyo akoreshwamo ariko Kagame wenyine n'abake bo aba yishakiye ko bamufasha kugena uburyo uwo mutungo ubikwa n'icyo ukoreshwamo umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu nibo baba babizi Christa Venture rero ni business ya Kagame yakoresha nyine hagati ya Christa Ventures n'umutungo wa leta Kagame ntabwo abona umupaka ibya leta bikoresha nk'uko ashatse ibya Christa Ventures akabikoresha nk'uko ashatse ntaho bihuriye na FPR kandi bizi cyane nyine niyo abo bantu bo muri DMI kuko DMI yo nabo bakiya muri bo baba bagomba kumenya aho uwo mutungo uri n'ukuntu bagomba gukoresha harimo n'ibyo guhiga nyine abanyarwanda no kubica no kubatoteza Dr. Theogene Rudasingwa ubanza byavaho ikiganiro nacyo cyihariye nari ngifite ibibazo ariko ntabwo nakomeza tuzongera tugushaka kuko ubiziho byinshi mugenzi wanjye Emmanuel Senga reka mwisegureho muhe ijambo kuko iyi ngingo nayitinzeho wakoze kwihangana Emmanuel ijambo ni urakoze bwana Jean Claude ntabwo ari ngombwa kunyisegura kuko ibyo dukeneye kubaza Dr. Theogene ni ibintu bifite akamaro kandi abanyarwanda bakeneye kumva ahubwo ikibazo dufite ni ikibazo kigiye gusa nabo ubundi twamuranaga tukazamuramukana n'ejo gusa urabizi mwe kugira noza wasi ko nanjye ntabwo mfite igihe kirekire ahubwo mu bicemo wenda ibice uyu munsi twakora igice cya mbere tukazagira wenda n'igice cya kabiri n'icya gatatu basezeranya ko ntabwo dushobora kumufite ibibazo byinshi kandi ntabwo byose twagerageza kubiganiraho mu kiganiro kimwe gusa birumvikana ubwo ibibazo yenda tuza kugarukaho n'ibyerekeye ubu ngubu iki gihirahiro turimo ariko mbere y'uko ngera kuri ibyo bibazo nagira ngo unyemere gusubiza inyuma gato hariya nyine kuba warakoranye na Perezida Kagame ukabona ukuntu yagiye azamuka ntekereza nk'umuntu wari umwegereye bya hafi wabonye ko hari igihe ubona ko azaba ikibazo nkaba nakubaza ntese kuko icyo gihe hari umwanya wigeze utekereza ubundi iyo nkurikije ukuntu mureba
nkareba imikorere ye, nkareba amatwara twari dufite dutangira icyama, biragaragara ko atangiye kwikoramo ikibazo. Icyo kintu waba warakibonye? Ese niyo warakibonye Dr. Theogene, hari abandi mwaba barakibonye nkawe mukaba mwaragize mugira igihe mukiganiraho, cyangwa se mwabuze ukuntu muhura? Kuko yenda iyo abantu baza kubona bakagira n'ikintu bakora, ntabwo tugeranye ahangaha tugeranye. Naho nganagira ngo yenda ndaguha ibindi ikindi kibazo urabizi aho ngaho. Nicyo ni ikibazo Emmanuel rwose gikomeye cyane, ahubwo buri muntu wese aba akibazaho, kuko nanjye ubwanjye nageze igihe cyo kukibazaho nkibaza, ariko abantu twakoranye na Kagame ko tutari abaginga cyangwa se ibigarasha nk'uko yaje kudutekereza ko turi abaginga, ariko jyewe haraho ngira nkamugarukira nkabone ndi koko iyo abona abantu bitwa ko ari abanyabwenge, buhoro buhoro ukagenda ukora ibintu kugeza igihe mbese ibintu bizaba ibyawe bo baba barebaga hehe. Nanjye ubwanjye hari igihe nagize igihe mbere y'uko ntandukana nawe kugeza kuri aya magingo, ni ikibazo mpora nanjye ntekerezaho. Ariko iyo urebye structure za dictatorship, ubutegetsi bushinye bw'abanyagitugu mu mateka y'isi, n'abami ndetse ukajyana no mu wenda ubwami bwo ni ikindi, ariko iyo urebye hafi ahangaha muri za ubutegetsi bushingiye ku gitugu, ntabwo ari ibintu biza uwo munsi. Abari abantu nka ba Hitler bo mu Budage, abantu nka ba Stalin, abantu nka ba Mao Zedong, abandi n'abandi bamwe bakoze ibintu bikomeye cyane kandi bifitiye akamaro ibihugu byabo ndetse n'isi, ariko bakageraho bikanyiza bagategekesha igitugu. Ntabwo biza huti biza buhoro buhoro. Nko mu Rwanda rero umbajije uti ese byabagendekeye bite, icya mbere ni uko hatazagira ukubeshya, nta muntu wari uyobewe amatwara ya Kagame. Uko Kagame akora n'uko atekereza ni ibintu byari byaratangiye kugaragarira muri Uganda, aho muri ziriya ntambaro zabaye muri Ruwero hamwe na ba Museveni bamaze gufata ubutegetsi. Ibyo yakoraga muri DMI, ibintu byo kwica, ni ibintu by'abantu hafi bose bari bamuziho, ndetse aho waje agasanga nubwo bamwe nyine ibyo ni ibintu wenda dushobora kuba tutavugaho rumwe, hari abandi batekereza ukundi. Urupfu rwa General Fred Rwigema, rwa Dr. Bayingana, rwa Bunyenyezi, uruhare Kagame yaba yarabigizemo urwo ari rwose, ariko yaje asanga ingabo z'u Rwanda zaradukubisha inshuro, abantu barakwiye imishwaro muri parike hariya bapfiramo, abandi baradizatinze benshi cyane, natwe abasigaye turi hariya mu ntoki zo muri Uganda mu nkengero nyine z'umupaka n'u Rwanda. Icyo kintu rero cy'uko akoresha iterabwoba, hari igihe burya ikintu n'isura mbi y'umuntu cyangwa se n'imikorere mibi n'ububi bwe bushobora kugira akamaro mu bihe bidasanzwe. Kuba yaraje agasanga nyine turi muri iyo state, ba officers bariraye aho ngaho nyine twabungeraga muri izo ntoki, Kagame ategekesha ubwoba abantu kumutinya. Icyo kintu rero cy'uko yategekesheje ubwoba, mbese akazana ikintu cya discipline muri abo ba ofisiye bari bariraye, muri FPR nayo iri aho ngaho nyine, abanyepolitike bari aho ngaho nabo barashobewe. Yazanye ikintu cya discipline cyagize akamaro muri process, muri iyo nzira ya reorganization, kugira ngo igisirikare cyongere kiremwe bundi bushya, gishobore kuba cyashobora kurwana guhangana nabo cyahangananaga nabo ingabo z'u Rwanda na FPR, kongera mbese kugira iyo confidence. Nubwo ku rugamba bitagendaga neza, ariko iryo jwi ryo kurangurura ivuga iti ibintu ntabwo bimeze neza mu Rwanda, turashaka kurangiza ikibazo cy'ubuhunzi, reba ibibazo bya politike bari mu gihugu, kubera ko si
FPR gusa yari muri urwo rubazo muri urwo rubuga rwa politiki, hari nari amashyaka yari afite ibyo vuga, ariko icyo gihe Kagame yagize akamaro muri iyo reorganization ya FPR n'icyo gisirikare cya FPR. Ariko urumva uko ikintu gishobora kugira akamaro muri faze imwe y'urugamba gishobora kuba imbogamizi mu yindi faze. Iterabwoba ryo Kagame yakoresheje kagira akamaro muri cya gihe nyine abantu aje agakoresha iryo terabwoba kugira ngo haze discipline, ibintu bidemare bishobore gukorwa. Aho FPR igiriye mu butegetsi, urumva ko yakoresheje akomeza gukoresha iyo ntuza ye, icyo kintu cy'iterabwoba gusenya FPR, kubera ko nyine ndakomeza kugendera kuri cya kintu cyo kuvuga ngo FPR yo yarapfuye nta ikiriho. N'abayivuga ni bene bya bindi byo kurata inkovu z'imiringa, yamvugo mu kinyarwanda ngo kurata inkovu z'imiringa, kuko yahozeho abantu bagakomeza bayitekereza batyo, ariko yo yarapfuye. Yakoresheje icyo kintu cy'iterabwoba kwica FPR, akoresha ikintu cy'iterabwoba kwica ba bantu bose nubwo batari FPR, ariko bari abanyarwanda babonaga ko impinduramatwara ikwiriye kubaho mu gihugu. Ndavuga ari amashyaka yose, abacitse ku icumu nk'abo nyine nka Batwagiramungu, ba Rugenera n'abandi bahoze muri FPR. Abo bantu bari bafatanyije na FPR byagiye kugera muri za 1995, bose abo Batwagiramungu baravuyemo, n'abandi bantu b'abahutu bari baraje muri FPR, abasendashonga, nk'aba Pastor Bizimungu, abo nk'aba Kanyarengwe n'abandi bose, byagiye kugeza mu 2000. Abo bose abatishe barabaye barumvise mbese nta rugendo, ibyo bintu barabivuyemo. Noneho buhoro buhoro umuntu akajya kwisanga, agasanga Kagame mu by'ukuri niwe ugenda usa nkaho ari we gihugu, ari we shyaka, ari we gisirikare, ari we guverinoma. Noneho twebwe ku muntu w'umututsi rero icyo ngira ngo mvugeho ku bwanjye uko nabibonaga, urumva twari tugeze mu gihugu abatutsi bashize, abatutsi barishwe muri kariya kagene ko namwe muzi, n'ibyo by'abahutu ko bapfuye muri 1994 n'ibyakurikiyeho no muri za Kongo, ntabwo umuntu yari anabyitayeho. Igitekerezo cy'abantu bari bafite, iyo wabaga uri umututsi uravuga uti okay, Kagame ni umugome, ni umubisha, ni umwicanyi, kuko yakoreshaga n'abo ba ofisiye n'abasirikare muri ubwo bwicanyi, ndetse akajya no muri abo ba FPR, muri abo cyo gisirikare akicamo abandi. Ariko kavuga uti ariko nubwo ari umwicanyi, ariko no umwicanyi wacu, ntabwo azagira cyangwa wagende arimbure yongeye yice abatutsi. Kandi noneho dufite na leta, iyo leta reka nkanjye uko natekereza bavuga ndi reka umuntu agerageze gutanga inama nziza kandi turushaho no gukora, kuko icyo gihe koko iyo urebye hari abantu benshi bakoraga amanywa n'ijoro. Murabyibuka niba muri mwe mwese mwarabaye mu Rwanda muri icyo gihe, twarakoraga cyane. Ukavuga utereka dukore cyane, tumuhe inama, amaherezo buhoro buhoro leta ndetse na FPR bizamurusha ingufu, mbese tugende ibintu bigaruka mu buryo. Nkanjye niyo calculation nari mfite, nkayishyira rero mu bintu byo kuvuga kumugira inama, kandi iyo nama n'ibintu byakozwe muri icyo gihe. Ubu nyuma y'imyaka 20 burya nibwo umuntu atangira kubona umusaruro. Ibintu bimwe byo Kagame byiza byakozwe mu Rwanda kuva muri 1994 FPR yajyaho, byo yiyitirira, ibyinshi ni ibintu biba byarakozwe n'abantu bahoze bakorana nawe, ari ibitekerezo bishya, ari n'ibindi ubu ngubu bitangiye kugaragara. Ariko kandi n'ibintu byiza bikorwa, ntabwo Kagame ari ubaye wa mbere gukora ibintu byiza mu Rwanda. Ntabwo
Dogite buriya kugira ngo nkwiseguyeho kuguca mu ijambo buriya kugira ngo ufate icyemezo cyo kuva mu Rwanda byari bitewe wenda nuko mugiranye ikibazo cyangwa nuko oya nta kibazo uyu muntu reka nkubwire rwose mu bantu bavuye mu Rwanda nta kibazo specific nari nagiranye na Kagame cyavuga ngo reka noneho mve mu Rwanda ahubwo ibyo bintu ni ibintu byo muri aba bantu bose bagiye bahunga ntabwo ndi muri iyo kategori ngo mvuge ngo nagiranye ikibazo nawe specific ahubwo nuko ibintu nabishyize ku gipimo ku munzani ndeba ibyo bibazo byose byo Kagame uko abona u Rwanda naho aruganisha nkabona uko atekereza n'ukuntu akora nkareba ibyo byaha cyane cyane yakoreye cyane cyane iby'ubwicanyi navugaga nari ntangiye kugira ikintu cyo kuvuga nti ariko niba abatutsi barapfuye muri aka kageni n'abahutu bakaba barapfuye muri aka kageni tukaba nta kintu ibyo bintu tubikorera kugira ngo habemo fairness ese bizatugeza hehe njyewe nagize igihe cyo gukora reflection yo kwanga kuba umuntu ufite indimi ebyiri yo kuvuga ngo toje njya muri public nkagenda nkajya ku defending abantu baranze mu bintu byo nagiye nkora ku bintu bya FPR n'iriya leta nta wandushiye ku bidefending muri public no muri diplomasi mu byo nandikaga n'iki byose ariko nareba ibibi bitavugwa kandi nzi ko igihe kizagera bikanavugwa amaherezo bakazavuga ngo Kagame na Rudasingwa n'andi ngo dore ibyaha byo bakoze nagezaho numva mvuge nti nzirengera ibyanjye reka na Kagame amaherezo azirengera ibye ntabwo ariko twagiranye ikibazo nubwo nyuma yatangiye kubona ko ngomba kuba ngenda muvaho agatekereza ko ngomba kuba hari ibintu byo mpanga bigatuma anshyira mu bibazo ariko nava mu Rwanda bwa mbere na mbere muri 2004 nicaranye nawe musaba itike kandi iyo tike yo kuva mu Rwanda arayima wumve ko ukuntu natandukanye na Kagame ariko nuko nakinnye diplomasi muri iyo myaka 2 bituma mvayo n'umuryango wanjye n'umugore wanjye n'abana banjye iyo nza kubikina nabi muri calculation ya za Kagame mba narahaguye warahaguye Dr. Rudasingwa rwose ndumva bisobanuro nakubazaga aho ngaho urabibura biye neza cyane nagira ngo yenda ngubaze muri iki gihe rubona abanyarwanda turimo buhunzi uratekereza nkuko nekereza turatekereza nkuko Jean Claude atekereza buri muntu wese yibaza tese kiriya gihugu kizaba muri ariya menyo ya rubambagihe hazakorwa iki hari amashyaka hari amashyirahamwe hari abanyarwanda bari imbere hari abari hanze hari abantu bari mu bihugu bindi bareba ikibazo cy'u Rwanda nk'ibihugu duturanye abantu bose igihugu cy'u Rwanda barakibona tuzi uruhare mwagize mutangiza amashyaka tuzi ukuntu utaryamaga ujya mu Burayi byo kuvugana n'abari ba FD turabyibuka ibyo bintu byose aho iyo urebye usubije amaso ukareba ingendo zose wakoze ibikorwa byose wagiye ukora ubona byerekeza he ubona wavuga uti ibintu nakoze yenda natangira kwishimira ko bitagiye kujya mu ngiro ese haracyabura ibindi bintu muri make watubwira rwose icyo umugogoro wagizemo icyo wumva bitanga bwana Dr. Rudasingwa Manuel nkubwizije ukuri kwa kundi umuntu ajya kwicara imbere ya padiri mu ntebe ya penitensiya mvugishije ukuri hari benshi babinyangira ntabwo rero ndi buvuge ukuri kose uyu munsi reka mbaye umusogongeraho gatoya urumva nk'ukuntu natangiye mbabwira ubuzima bwanjye imyaka 57 igice kinini hafi imyaka yenda kugira imyaka navuga ngo nk'imyaka 10 gusa niyo navuga ngo nari ndi muri iyo identity yo kumva ko ndi mu Rwanda kuko no mu Rwanda ushobora kuba ururimo ariko utarurimo kandi ndahamya ko ari benshi bagomba kuba batekereza batyo imyaka y'ubuto bwanjye kuva ndangije amashuri
nibanze ku kibazo cy'u Rwanda. Imyaka ubu ibaye hafi 25, ariko urabona ko ikibazo cy'u Rwanda kiracyariho, kubera ko rero ubuzima, buri muntu afite ubuzima bumwe gusa. Imana uko ishatse imyaka iguhaye rero yose, ntabwo warenza imyaka yo gukora mu by'ukuri. Yo ndi hafi nakabaye mu Rwanda, sinibuka mu nyibutse harya pension mu Rwanda bavuga ni 55 cyangwa barayo sinibuka 55 niko byahoze. Urumva rero na pension. Impamvu mvuze ibyo ngibyo, ibibazo by'u Rwanda kugira ngo tuzashobore twese imyaka y'umuntu yose yaba afite tugire umusanzu tubitangamo, buri muntu agomba kugira perspective ireba kure, kubera ko ikintu cyakomeje kuturanga cyane cyane bajya muri politiki ni ikintu cyo kwikunda, cyo kureba agatsiko runaka, cyo kureba ubwoko runaka, cyo kureba akarere runaka. Uyu munsi ntituri bujya muri ibyo bibazo by'uturere, ibibazo by'amoko, abahutu n'abatutsi n'ibindi byose. Ariko iyo urebye politike yacu, tutagiye wenda kure no mu gihe cy'ubwami n'igihe cy'ubutegetsi bwa gikoloni, tugatangira muri 1939 ukareba izi repubulika ukoresha tuzabayeho, niyo ya Kagame iyo tuyongeyeho tujye tuyita ngo ni repubulika ya gatatu. Iyo ugiye kureba abanyepolitike, hari ibintu byo dukora tugasa. Mama yajyaga njya numva aca imigani byo twakuriye mu buhunzi, ukumva nyine icyo kinyarwanda mwumva ko niyo mvuga kuri radiyo mba nimo kugerageza kurushaho gutekereza mu kinyarwanda ngo nshakishe n'amagambo nakoresha. Yavuga ngo kuba ndiye ubwo nk'umugore ucuza umugabo. Najyaga numva bivuga aganira n'abandi nkumva aca uwo mugani ngo kuba ndiye ubwo nk'umugore ucuza umugabo. Abanyepolitike mu Rwanda hari imikorere iyo bagira, ndetse no mu mitekerereze rimwe na rimwe hari igihe baba hari ahantu bahuriza wenda, ariko iyo cyane cyane barebera mu mikorere, hari ibintu byo bakora ugasa nkaho utekereza ko ubuzima bw'igihugu ari imyaka 20, 25, 20 cyangwa 30 y'ubutegetsi bwabo bumara, kubera ko kugeza kuri aya magingo Repubulika ya mbere yamaze imyaka 10 n'ingahe, Habyarimana 20 n'ingahe, Kagame ubu ngubu arayirengeje nawe FPR igeze muri 20+. Ariko iyo urebye approximately iyo igishushanyo ni icyo ngicyo cy'imyaka, ariko imyaka 20, 30, 50 ni igihe gitoya mu buzima bw'igihugu. Ariko kandi mu mikorere yacu bisa nkaho tuba ureba agatsiko kawe, nk'ubwo Kagame arireba akareba uwo mutungo, kandi n'ugize umutungo kurusha n'abandi bose babayeho mu Rwanda mu mateka y'u Rwanda. Ntaho ahuriye na Habyarimana, ntaho ahuriye na Kayibanda. Nigeze kumva rimwe ndetse in fact aseka, arimo rwa rwenye yashatse kugira urwenya, arimo guseka Kayibanda avuga ngo we ntabwo azapfa ari umukene nka Kayibanda. Hari ahantu yabivuze nibagiwe hariho, ariko akaba areba, arimo kwireba gusa n'ako gatsiko ke k'abo batutsi ba DMI b'abatutsi, akareba ntarebe ko ikindi gihe impinduramatwara ishobora kuza igasenya n'uwo mutungo we, igasenya n'ako kazu ko yibariramo. Abo bantu bafatanyije bakazisanga mu nkiko, nk'ukuntu abo muri MRND-CDR ukuntu baje kwisanga, bakisanga nyine, ndetse n'abandi bakisanga nyine aho ngaho za Arusha, bagasanga aho bafungiye n'abare ku bungu bakaba badafite naho bashobora kujya, kubera ko igihugu u Rwanda ntabwo Kagame ababara ko ari abanyarwanda ntabashaka muri uru Rwanda rwe. Urumva rero icyo kintu cyo kuba ndiye ubwo, cyo kutareba, kuko yaba wibazaga Emmanuel na Jean Claude mufite abana ndahamya, yaba nkanjye aba bana nyine bakuriye nabo muri ubu buhunzi, yaba watekereza guti ariko uyu mwana wanjye ufite imyaka 20, mu yindi myaka tuvuge 50 nawe azaba ari umusaza afite 70,
ariko mu yindi myaka 50 ndasingwa nzaba ntariho, ntabwo nzaba ndi kuri iyi si ndahamye, keretse nihavuka urushinge cyangwa se ikindi kinini baho umuntu kikamwongera indi myaka. Birashoboka ariko estimate yanjye navuga ngo mu yindi myaka 50 nubwo naba nkiriho nzaba ntari umuntu mbese ugifite imbaraga zo gukora. Utekereza muri ubwo buryo wakabaye uvuga uti reka negere Jean Claude, negere Manuel, negere na Kagame ngo uri ku butegetsi y'Abarundi, negere n'abandi bose, dutekereza uburyo ngo u Rwanda ruzaba ruriho mu myaka 50, mu myaka 100, rwo tuzasigira aba bana bacu n'abuzukuru bacu ruzaba ruteye dute? Ese bazongera bahunge? Ese bazongera bicwe? Ese bazongera bafungwe? Ese biriya bintu byose byo wavuze Jean Claude utangiza ikiganiro, wakwifuza ko mu yindi myaka 50 no mu yindi myaka 100 iri imbere ugukomoka azakoresha ikindi kiganiro afite undi muntu abaza, arimo gutanga ikiganiro avuga ngo dore ibibazo tugifite mu Rwanda biteye bitya by'abandi basize inyuma? Ikibazo cy'ubukene hari benshi bashobora no gukena, ariko ntabwo ikibazo cy'ubukene wagishyira muri kategori yo kuvuga ngo ese umunyarwanda afite ubwisanzure. Kuko iyo ufite ubwisanzure abantu bashyira imitwe hamwe bagatekereza ibisubizo bashobora kubona. Umuntu umwe ashobora umuhaye ubwisanzure ashobora gukora ikintu gishobora no gukiza abanyarwanda bose. Mbaye urugero hanyuma mbe ndekeye aho ngaho. Uyu mugabo washinze iki kintu cyitwa Amazon.com. Amazon.com nta bintu ikora, ntabwo ikora amaradiyo, ntabwo ikora ibitabo, ntabwo ikora amateleviziyo. Oya, iyo uriya mugabo wakoze Jeff Bezos yatekereje ashyiraho icyo kintu cyo gucuruza ibyo abandi bakora mwe mukabigura kuri internet. Iyo niyo babyita ngo ni business model. Yaratekereje ubu ngubu yageze kuri makiya yo kugira ubukire bugeze kuri $1 trillion y'amadolari. Ubu ngubu ari hejuru yaba Bill Gates na Buffett n'abandi bose. Tekereza rero ugize umunyarwanda umwe wahaya agahenge, kuko nta bwenge Jeff Bezos arusha abana b'abanyarwanda, nta bwenge Bill Gates afite buruta ubw'abana b'abanyarwanda. Ubwonko bwabo ni nk'ubwacu. Nicyo gituma ubona n'umwana w'umunyarwanda umuvana mu Rwanda wamugeza ahandi wamuha kondisiyo wenda zizenda kumera nk'iz'abandi, baba mu bambere. Urumva nta kintu aba bantu bageze ku bintu bimwe baturusha, uretse ko bafite ubwisanzure n'ubwigenge bwo gutekereza no gukora ibyo bashaka. Icyo ngicyo rero nicyo nagira ngo ndangirizeho mvuga ngo mu gusubiza icyo kibazo, ukurura twishyira niyo ndwara mbi y'abanyepolitike. Kandi si abanyepolitike gusa Jean Claude na Manuel, n'abiyita ngo bari muri societe civile, ni indwara abanyarwanda muri societe nyarwanda turwaye. N'uwavura abanyepolitike agomba kugira uwo asigaza akavugutira abandi banyarwanda bose, abahutu, abatutsi, akavugutira abakiga n'abanyenduga, akavugutira abanyagatolika n'abaporoso, akavugutira aba bantu bose bari muri societe nyarwanda, ari abari muri societe civile. Aho iby'abanyapolitike birutiraho abandi, biruta iby'abandi, nuko tujya muri position aho dutermina ubuzima bw'abandi benshi. Kuko umuntu agira cyo yaba perezida yaba minisitiri akaba azi ko agomba gutekerereza miliyoni 12 zitagitekereza agakora ibyo ashaka, niho abanyepolitike babera dangerous. Ikibazo rero nyamukuru dufite ni ikihe? Nicyo cyo kutareba amasomo ahagije tuvana muri politike zacu, muri politike y'u Rwanda, amateka y'u Rwanda, ngo tubivugutire hamwe tubivanemo umuti wo twese tugomba kunywa, ariko dutangirana nabo banyepolitike. Yewe niyo ndwara ikomeye cyane, kubera ko maze nk'uko ntibabivuze maze hafi imyaka ubu ngubu hafi irenze 6 turajya muri 7 ndi muri iyi politike y'abatavuga rumwe na leta, muri opposition.
narayibonye ubu nabaye umunyeshuri ntegereje kuzandika igitabo ku masomo navanyemo muri iyo myaka 7 ibya FPR nabayemo narabibonye. Indwara yafashe FPR yafashe MRND igafata MDR Parmehutu igafata ubwami mu mahembera budashobora kubona ngo ibihe byageze abantu bafite inyota yo kwivana mu ngoma za gihake no mu ngoma za gikorone. Iyo ndwara urabona ko ndayibona cyane muri opposition. Era ko icyo gihe ntitutagira igihe cyo kwicara ngo dutekereze ngo tujye tunaganira. None se ngubu ko nganira nawe Jean Claude Emmanuel numva nta mvune binteye kandi namwe nta mvune bibateye, ariko hari abandi badashobora no kuba banatire ngo bavugane na Rudasingwa kandi bitwa ngo bari muri opposition. Jean Claude, none bizakorwa gute, bizagenda gute? Ubu hari abantu bari muri opposition nabaye surprise actually. Jean Claude nabinsabye ngo tuzavugane. Jean Claude umuntu se watinyutse ninde? Hari abantu nabo twahoranye muri RNC, nabo twahoranye muri FDU, nabo twahoranye mu mahoro, nabo twahoranye muri aya mashyaka yose muri platform n'abandi. Ubu ngubu ntabwo ushobora Rudasingwa n'inkino zo umunyambibembe, ntabwo watinyuka no kumuvugira. None se niba ni naho dushaka ugereza kwikomoza kuko niho tugira ngo tuze uhakomereze, niho tugira ngo mbere yuko tubaza ikibazo cya nyuma rwose aho hantu niho hari n'ihurizo ngira ngo abanyarwanda bose bakomeje kwibazaho. Mbere yuko hashimangira ni ukumenya ngo bishoboka bite ko abantu bose baba bamaze gusobanukirwa n'ikibazo cy'u Rwanda uko giteye, n'abari imbere mu gihugu erega akaga kabo ababashije kukavuga karagaragara. Hari n'abadatinyuka kandi bari no mu butegetsi, ariko nabo mu by'ukuri babona ko ibintu ko amazi atari yayandi, ko ishyamba atari ryeru, nabo bavuga bati twagize amahirwe hakaboneka impinduka. Ni ukuvuga ngo abari hanze batavuga rumwe n'ubutegetsi kuba babona ko bose bafite ikibazo kimwe cya rusange, ariko ko niba hariho n'utuntu batumvikanaho, utwo ngutwo atari priority, utwo ngutwo tutakabaye tubabuza kureba cya kindi kibanze cyo kuba haba impinduka nziza ku banyarwanda bose. Kuki iyo logique uko gushyira mu bwenge kubura? Ni ukubera iki? Ni nacyo tugira ngo ushimangire ngo uciye mu ijambo ariyo ngingo waganishagaho mbere y'uko Emmanuel aza kugira ikindi kintu akubaza tugana ku musozi. Urumva Jean Claude, actually ibyo wita ngo utuntu dukeya wenda abantu bashobora kuba batanduka, ahubwo hari ikintu kinini dutandukanaho. Gishobora kuba ari kimwe gusa, ariko dushoboye gukemura icyo ngicyo, twa tundi twinshi burya abantu bashobora kudushakira ibisubizo. Urugero ndimo gutanga n'uruye ikintu kirimo, hari ikibazo nyamukuru mbona ku banyarwanda muri opposition kandi cyakomeje kuremerera u Rwanda muri periode zitandukanye, periode ya FPR, periode ya MRND, periode ya MDR Parmehutu. Simba nkunze kujya muri ibyo ngizo by'ababirigi n'ubwami, n'ubwo byose bifitanye isano y'ukuntu twebwe abanyarwanda twibona n'uko tubona bagenzi bacu dusangiye igihugu, ndetse n'uko tubona abanyamahanga. Ikibazo nyamukuru ni uko kugeza kuri aya magingo nta somo ryiza dufite mu mateka yacu twavuga ngo ariko yaba twabigenzaga dutya, mu by'ukuri byagirira akamaro buri munyarwanda wese, umuhutu, umututsi, umunyenduga, umukiga, nk'ukuntu twibona uko duteye. Nta hantu tureba mu mateka yacu ngo tuvanemo
iryo somo ryo kuvuga ngo ubuyobozi yaba twadupangaga dutya na society y'u Rwanda tukayipanga dutya twagira agahenge kandi bikatugirira akamaro kacu kanini. Ahanini tureba hanze y'u Rwanda nko kuvuga uti wareba wenda muri Amerika byagenze bite, muri Aziya byagenze bite, mu Bushinwa byagenze bite, wenda umuntu akaba yagenda atoragura hirya no hino. Ariko ubutegetsi mu Rwanda kugeza kuri aya magingo bwabaye ubutegetsi bw'udutsiko. Udutsiko, agatsiko kuko abami nabo n'agatsiko imyaka magana n'andi, hakazamo abakoloni. Ariko noneho uko byagenze muri revolution 59, uko byagenze muri 73, uko byagenze muri 94 kugeza muri aya magingo, murabona ko ubutegetsi bwakomeje kuba ari ubw'udutsiko, ariko udutsiko twiyitirira ubwoko cyangwa se bukiyitirira akarere runaka. Ariko bottom line, iyo usesenguye neza ubona ko ubwo butegetsi ariko bwakomeje kumera. Na iyo rero abantu bagiye, iyo urebye muri opposition, impamvu mbona ariko dufite ikibazo cyane, kandi ndababwira mbikuje kuri iyo experience, kuko muri aba bantu bari muri bayoboye imiryango, babaye muri politiki ya opposition, Emmanuel urabizi na Jean Claude wenda warabyumvise, nta muntu wandushije gutera turo ngo ngende njye mu mago y'abahutu, ntarinzi na gato, ntarinzi ko nzigera mbona karara turo nkajya North Carolina urabizi, nkajya za Texas, nkajya hirya no hino, nkajya mu Burayi, nkajya muri Afrika, ndimo kuganira n'abantu kugeza igihe ibintu byo gusandara byaje gusandarira muri RNC. Ikintu cyo nabonye nuko abantu hafi bose bari muri opposition duhurira ku kintu kimwe cyo kuvuga ngo wavanaho Kagame. Yes, kubera nyine ko Kagame yaratwishe, Kagame yaraduhungishije, Kagame aradukurikirana akatwicira mu mahanga, Kagame yarafunze, Kagame warondora nka biriya byo wavuze byose Jean Claude, twicaye kuri iyi radio twarara tubivuga n'icyumweru n'umwaka ugashira. Kuba rero abantu bari mu gihugu bafite imisare, bababaye cyane, bafite ubwoba, n'abari hanze ari ubukunguko, mu by'ukuri byo ntawe bishidikanyeho, kandi nta n'umuntu n'umwe utakwifuza ko bishobotse ejo bundi Kagame yavaho. Icyo hari uwafatira ukurikije uko wabonye abanyarwanda bashaka impinduka bari mu mashyaka anyuranye, hari uwabasha gufatirana abanyarwanda akabakorera ububi nk'ubwo tubona abataka muri iki gihe. Hari uwabona ubwo buryo, ku buryo abandi bamukikije batabasha kumugiraho ijambo nk'uko wabisobanuye. Kagame ntawe ubasha kubona hamenera. Ubu hari uwabona uko afata ubutegetsi, abo bari kumwe, abo bafatanyije mu ishyaka n'ibingibi bita impuzamashyaka, nawe watubwiye ko ishako yavuye ku bufatanye bw'andi mashyaka, n'abandi tubona bagiye bahuriye mu mpuzamashyaka. Hari uwabona uko afata igihugu noneho yarangiza nawe agafunga imiryango, reka nk'uko twumva abanyarwanda nkubwire rero ibyo bintu birashoboka. Yego, ibintu byo kuba kwa Kagame nibwo yabaye nka experiment, nko muri laboratoire. Ibintu byo wajya gusoma mu bitabo, hari ijambo abongereza, hari umuntu umwe mu bongereza ugeze kuvuga ngo power corrupts, ngo absolute power corrupts absolutely. Ugivuze neza, sinzi wenda mu gifaransa mwaza kunyuka ko umuntu yakivuga, ariko mu kinyarwanda kuvuga ngo ubutegetsi buzana corruption. Ubutegetsi pouvoir izana corruption, ngo kandi pouvoir iri absolu ngo izana corruption iri absolu. Ubwo nabivuze mu gifaransa cyanjye cya turaturye.
ubutegetsi ni nk'igisindisha ngira ngo kiganisha ku mikorere mibi ahangaba uko tubona ahangaba muri opposition twafashe ubutegetsi amaherezo watubona ukundi kuko duhinduka izindi nyamaswa yewe ukuntu nabonaga umurava abantu ba FPR bari bafite ukuntu nabonye ukuntu abantu bakoraga efficiency twari dufite ntabwo n'umunsi n'umwe umuntu yatekerezaga ngo tuzavamo igikoresho cyo gukora amabi aruta ibyo abandi bantu bayibanjirije hafi biruti by'abo bantu bose ubashyize hamwe bakoze urugero rwonge Dr. ariko watubwiye ko Kagame yari asanzwe azwi uko yari mu butasi bwa Uganda ko yari azwi ku buryo abantu bitabatangaza uko yigaragaza uyu munsi niko wadusobanuriye ahubwo ikindi kintu mu by'ukuri kugira ngo ndangize ikibazo niba abanyarwanda babona ko uyu munsi hari abagira bati nyamara na Kagame ku munsi wa none nawe ashobora kuba nta munezero kuko azi ko bucya bwitwa ejo ku buryo abona ko imitegekere uko yagenze bitamuha icyizere cy'ejo hazaza none iyo si inyigisho yakabaye igaragarira n'abifuza kujya ku butegetsi ku buryo abantu bakwiye kwirinda kuyobora nabi turagira ngo uhite unatanga n'umuti wo kugira ngo abanyarwanda bagire icyizere ariko n'abashaka kujya ku butegetsi bakibahe cy'uko nta uzakora ibintu nk'ibyo muri iki gihe aho twumva abanyarwanda igipimo ni kimwe Jean Claude igipimo yewe ntangiriraho abantu bakiri mu buhunzi tukiri mu byo twita opposition igipimo ni kimwe yewe kandi icyo ngicyo cyaje no kubyara amahari muri RNC bivamo gushwana no gutandukana igipimo ni iki ngiki ko tuzi ko tutagenda kure ko hari ibintu biranga amateka ya vuba ahangaha mu Rwanda ubwicanyi bwabaye ku Batutsi genocide ubwicanyi bwabaye ku Bahutu byo twebwe mwishakwe twita genocide benshi bakanabitwangira kubera impamvu zabyo ariko byo ntacyo bitwaye ko hari amabi yabaye muri 73 buri teka iyo twageraga kuri ibyo bintu je nabibonaga nk'igipimo ni nka thermometer muri ntuza muri RNC ukabona hari bamwe bashaka ko uhora uvuga gusa ko abatutsi bapfuye genocide wavuga uti reka tuvuge nabiriya tuvuge iby'indege tuvuge iby'abahutu abantu batishyiramo feri cyangwa se bati urakabya ntabwo uba wagiye kure cyane abandi abo ngabo bamwe ku ruhande rumwe nabo bakavuga bati ariko ibyo ngibyo by'abatutsi ni ugukabya nta na genocide yabayeho izo ntambara ndabibabwira kubera ko ntabwo ari ikintu cya theory ni ibintu byo nabagamo guhora ndaho ngaho ndi ntuzarifa uwo kugira ngo ukomeze umamamame mugume mu bintu bimwe kandi mu bantu b'abayobozi batemera bimwe niba hari abantu bari muri opposition bumva bakwiriye kuvanaho Kagame agasimburwa n'ikindi kintu kizafasha abanyarwanda kureba amarorerwa yabakorewe ariko wenda bitanagamije kuvuga ngo abayakoze tubashore mu nyanja tubice ariko nibura abantu bicare nk'ukuntu za gacaca zakozwe zireba ashe abatutsi ariko igacaca noneho uvuga uti ni nakomeza ariko noneho nirebe no kuri buri musozi abahutu bahaguye ndetse tugende no muri Kongo turebe abahutu bahaguye abantu rero tugera muri ibyo ngibyo cyangwa se tuvuge ibyo muri 73 tugera kuri ibyo rero abantu bakavuga ngo ya ngo icyangombwa ngo ndeka ngo igikenewe ni ukubanza kuvanaho Kagame nawe buriya muri irya minsi Habyarimana ataricwa iyi ndege FPR itarayirasa Kagame batarayirasa twajyaga tuganira ibyo bintu byose
abantu tukajya muri iyo deba abantu bakavuga ngo ariko reka ngo buriya ngo ikintu cyangombwa ngo kinani buriya kigiye ngo ibibazo byakemuka n'abari abanyepolitike bamwe mubona hariya bamwe bakivuga abandi bacecetse kuri iki gihe ntawe utaravugaga ngo uwavanaho kinani ngo ibindi byakwikora none se ubu Jean Claude na Manuel ubu nyuma y'imyaka 25 urupfu rwa kinani rwatanze solution njye niho narangiriza ntabwo kuvanaho Kagame abantu babanje bakaniyemeza aho turahangaha ngo nibura ngo tuvuge tuti Kagame aramutse avuye ikintu kizaba kiri kuri gahunda ya mbere nuko tuzatanga ihumure tukabwira abantu ngo kuri buri musozi ndetse no ku rwego rw'igihugu ubu dutangiye process yo kureba mbese ibyo byaha byakorewe abanyarwanda hanyuma twebwe nk'abanyarwanda tuvuge ngo icyo tuvanyemo ni isomo ntidushaka ko ibintu bizasubira dore ibyo tugiye gukora ABCD dore ko tugiye gupanga igisirikare ngo kibe igisirikare cy'abanyarwanda dore ko tugiye gupanga politiki kugira ngo iyo politiki abashaka kujyamo bajyemo ariko bazi yuko ibyo bagomba gukora ari ibintu bigomba gufasha abanyarwanda bose dore ko tuzakora diplomasi dore ko tuzakora ubukungu nuko nguko ariko ndababwiza ukuri nzaba nkiriho cyangwa ntakiriho Kagame yavuyeho umuntu utazatangira kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo ubabara abanyarwanda baciyemo na n'ubu bagicamo kuko ubundi tuvuga ibya jenoside zabaye ku bahutu n'abatutsi twibagirwa ko ibyo bintu byo kubagirira nabi n'ubu ngubu bigikomeza ntabwo rero ushobora kubaka igihugu byasikuza ntuza amagufwa y'abantu n'amarira y'abantu n'amaraso y'abantu ngo uyashyireho za ntuza kaburimbo ngo ushyireho ibiti ukubura imihanda ushyireho amagorofa ugura amadege uvuge ngo igihugu cyagiye mu majyambere ntabwo ayo ngayo ari amajyambere iki kibazo rero ubwo ndangirijeho navugaga muri make no kuvuga ngo indwara mbona muri opposition nuko ku ruhande rumwe hafi bose baravuga bati Kagame tumuvaneho bigatuma bajya no kubeshya no kwibeshyira n'iki byose bavuga hafi imyaka irashize nta gihe abantu baba badacura imigambi y'uburyo bazavanaho Kagame ariko ntibarabishobora kubera ko dufite intege nke ariko intege nke zacu ntabwo ziva ko tudafite imbunda n'amasasu ntabwo dufite intege nke kubera ko abanyarwanda batumva ibyo tuvuga ahubwo mu buyobozi bwa opposition ntabwo turumvikana ngo twumve ko Kagame Yesu kuvaho ariko azavaho asimburwa n'iki kandi icyo ngicyo ntiwakigeraho mutabanje no kureba ibintu kimwe ku byabaye ku banyarwanda ibyo gihe ndababwira nk'ikibazo kiri practical nahuye nacyo muri RNC base muzashake aba bantu bose b'abayobozi ni challenge mbahaye mubabwire bazaze dukore deba kuri iyi radio yanyu iyacu yishako yo ntibayikunda kubera ko ntabwo baza aho turi sinzi ko babikunda ariko wenda mwebwe n'abashaka doctor iyo ni challenge mbahaye muza abushaka bose bakwifuza ko dukora deba kuri iyi radio yanyu uzabahamagare kubera ko icyo kibazo nicyo kibazo nyamukuru kubera ko bamwe baravuga bati ntimuzavuge ubwicanyi bw'abatutsi abandi bati ntimuzavuge ubwicanyi bw'abahutu bamwe bati Kagame tumuvanyeho twakwifuza ko twigomanira ka FPR kacu ariko Kagame atakarimo abandi baba bo mu mashyamba cyangwa se abandi bahutu bakavuga bati wasubizaho bya bindi bwa buzima bwacu bwo twahozemo abahutu nyamwinshi igategeka ariko urumva ko ibyo byose ntabwo ari solution mbere yuko Emmanuel asubirana ijambo igice kimwe mu buvuga
njya mbabona bakoresheje gahunda yo kugira ngo bibuke abanyarwanda bose bishwe b'inzirakarengane nta bwoko buhejwe, ariko icyo uvuga ntabwo twavuga ko kitariho, tuzashaka abandi bakibona ukundi bitandukanye nawe kugira ngo nabo twumve icyo babitekerezaho. None kubera ko dusigaranye nk'iminota 10, Emmanuel, mbere y'uko ngira ikindi kintu urakoze, kuko iyo ngingo Dr. Rudasingwa avuga ni ingingo kapitali ikomeye cyane. Abantu dufite haba mu mashyirahamwe haba mu mashyaka, wa mugani bafite ukuntu bumva ibintu, bakagera ahantu ku mateka bagenda bagahagarara bakagungira ntibaveho. Ibyo bintu bica intege, ntibishobora gutuma abantu bashyira hamwe ngo baba bakora ikintu bateganya n'icyo kizaramba, nk'uko bitubwira ati tugomba gutekereza u Rwanda mu myaka 50, 100, 150, 200. Ibyo ntabwo bishoboka. None igihe ikibazo nari mfite nka Dr. Rudasingwa wamaze igihe akorana n'abantu, akabona abantu ukuntu bagenda bagafatwa n'ibyo bibazo badashaka kurekura ngo bikingure bavugane n'abandi bajye impaka barebe icyakora. Wumva wowe umuti watanga, yenda simvuga ko bahita bawunywa ngo bakire, ariko uko ubyumva byagakozwe gute? Ese bazateranwa mu nama? Ese iyo nama izayoborwa nande, izatumizwa nande? Muri ayo magambo aho ngaho niho nashaka kugira ngo nkumve Dr. Rudasingwa. Urumva ni ikibazo gikomeye kuko tuvugira nyine kure y'u Rwanda. Buriya na avantage yo FPR yari ifite nuko nyine yari hariya mu karere, n'igihe cyarageze nubwo ibintu kuva muri za 79 ibihe byarageze, igihe cyarageze bashobora kwishyira hamwe, dushobora kugira ikintu cyo dukora. Ariko kuvugira muri aya mahanga hirya no hino, umusaruro amaherezo uba muke cyane, kuko hari ibintu byinshi biturangaza, cyane cyane n'iyi mibereho iri hanze aha ngaha nyine. Ibyo njya numva Kagame anegura ngo abantu birirwa ngo baterura amakarito. None ko Kagame se ko abizi nawe mu bunzi bwe yabamo, ntajya yumva hari abantu bamucyurira. Ntemeranya nabo iyo bavuga ngo Kagame ngo yagurishaga amagi, ngo yagurishaga ubunyobwa, ibyo ahubwo nabimushimira. None se umwana w'impunzi wize gucuruza amagi agacuruza ibinyobwa, ibyo wabimunegura? Kagame rero n'ubu nawe yabaye yagize nk'ibyamirenge nk'imvugo y'abanyarwanda, nawe ngo sigaye negura ngo abantu ngo baterura ngo amakarito. Umuntu ashobora guterura ikarito ariko akajya mu rugo rwe agatekereza uko atekereza, mu gitondo akavuga ati ndaza kubyuka izi saha. Ntabwo ibyo ari ibintu ushobora kuneguraho umuntu. Jewe inzira yo mbona hanze aha ngaha, ntabwo nemeranya n'abantu bavuga ngo opposition ngo yose ngo igomba gushyira hamwe. Iyo urebye impinduramatwara zagiye zibaho mu bihugu mu mateka, akenshi ntabwo bisaba ngo habeho gukusanya izo za koalisiyo, ngo cyane cyane abaciye muri izo nzira z'intambara z'amasasu. Hari igihe bigera, mwabonye ziriya za koalisiyo nk'izabaye muri Afghanistan, nk'izabaye muri za Iraq, cyane cyane iyo zifite rero umuntu uzishyigikiraho hanze atari umunyagihugu, aba yifitiye gahunda ze kandi akaza ashaka ko mukora ibintu nk'ukuntu abyifuza, amaherezo bya bintu bikanasenyuka. Buriya no muri Uganda niko byagenze. Idi Amin yavanyweho na koalisiyo za UNLF bashyigikiwe n'Abatanzania. Tanzania ibafasha kuvanaho Idi Amin, ariko izo za koalisiyo kuko zari zafite gahunda zitandukanye n'imitekerereze itandukanye, byavuyemo Museveni kwitandukanya n'abaragenda atangira iyo ntambara muri Ruwero, niwe waje gufata ubutegetsi. Iki kintu rero nagira ngo ngewe ntange kosiyo kuri icyo, kuko rimwe na rimwe abo muri societe civile mukunze kukitubaza cyane, abanyarwanda batari ko kuki mudashyira hamwe. Burya rero hari igihe muba musaba ngo dukore ibintu bidashoboka. Jewe nta muntu wakirageje iyi myaka 6 ishize ngo twubake ikintu cya koalisiyo kinini. Natangire muzababaze rwose, si ukubavuga, ndabivuga ku mugaragaro, barabizi abo Twagiramungu, izo za FDU, Mahoro,
narabigerageje cyane mbishyiramo n'ingufu nyinshi na bagenzi banjye, ariko umusaruro mu by'ukuri wabaye muke cyane, kandi nyuma y'imyaka 5-6 ikintu rero mbona tukuriye inzira ishobora kuzavamo umusaruro nuko nibura hakuriye kubona abantu bashobora kwishyira hamwe niyo baba ari bake kubanza kumvikana kuri icyo kibazo nyamukuru nababwiye, kuvuga ngo abanyarwanda twibone dute, ariko twibone dute muri aya mateka yacu ya hafi, cyane cyane ku bintu by'ubwicanyi, kuko inkovu ntabwo ntibiraba n'inkovu, ibibyimba cyangwa se n'ibisebe abanyarwanda bafite biracyari bishya cyane. Nicyo kintu naryo somo numva navanye mu kugenda hirya no hino muri myaka 6 ishize, nicyo navanye kumvikana ku buryo abantu bazabivura, kumvikana yuko twese dufite ibyo bisebe, mukanumvikana muvuga ngo number 1 nibyo koko turumvikana Kagame na gatsiko FPDMI babangamiye u Rwanda, bakwiriye kuvaho, ariko cyane cyane icyo twumvikanyeho dore ikintu cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu tuzakora muri iyo priority ni ibingibi, harimo icyo ngicyo cy'uko hagomba kubaho process yo kubwizanya ukuri ku byatubayeho, hanyuma ibyo ngibyo bikaba n'intandaro yo kubaka izindi za institutions nshya zizarengera buri munyarwanda wese. Iyo step yo kubwizanya ukuri tutayumvikanyeho n'ubu ngubu uko turi mu buhunzi ahangaha ntabwo ari na ngombwa rwose ngo noneho tuvuge ngo turafatanyije, kuko izo mbunda niyo waziha abantu n'amafaranga manshi ukayaha abantu, icya mbere bazarasa n'abataranagerayo, ariko uzarusha indi mbaraga azongera ashyiraho kandi gatsiko kaba k'abahutu cyangwa se k'abatutsi cyangwa se combination y'ibyo byombi, ushobora noneho gukora ibirenze n'ibyo Kagame yakoze, kubera ko azi neza ko hari abanyarwanda benshi bababaye, agomba gutekereza ngo bazihorera, nibatihorera dore noneho nibongera kugira ikindi gihe cyo kuza ku butegetsi noneho twese tuzashira, kuko ubu ngubu mu cyongereza babyita high stakes game, ibintu uko biteye mu Rwanda ubu twese buri muntu Kagame FPR barasobanukiwe neza ko ibishobora kubabaho, abantu bahoze muri emerende bazi ibishobora kubabaho, abahutu bazi ibishobora kubabaho, abatutsi bazi ibishobora kubabaho. Ubu ngubu rero no kuvuga ngo utazanyemo ikintu cyarangiza icyo kibazo, ubu noneho impfu zizaba mu Rwanda ubwo abazaba ariho kuri icyo gihe nibo bazazibara, ariko ngewe na kwestima ko ikibazo gishobora kuba kinini noneho ku buryo n'abantu benshi bashobora gushira kurusha uko twanabibonye. Icyo ngicyo rero ngewe nicyo nkomeyeho cyane, n'aba bagenzi bacu dufatanyije mu ishakwe nicyo dukomeyeho cyane. Ngewe rero numva aho kuvuga ngo abantu ngo nibabanze ngo bahure bose ngo bavaneho Kagame ngo bazumvikane nyuma, ngewe nakwifuza ko abo dufatanye urugendo tubanza kuba twacyumvikanyeho, noneho twanacyumvikana tuyubake, niyo twajya kuvugana n'abandi dufatanyije wenda ku bintu runaka, ibintu bitoya cyangwa se ibintu by'igihe runaka, ariko nkaba nzi ngo ariko abangaba bo nzi ko tuzafatanya urugendo, n'umunsi nzaba ntakiri kuri iyi si nzabasiga muri urwo rugendo, ariko iyo niyo nkunga yanjye naba ntanze. Hanyuma Dr. mu by'ukuri namwe ariko muri gahunda mufite mu kintu mubona cyaba cyiza kikaba icyuko nk'abifuza impinduka nziza mu Rwanda, ko naho baba badahuriye, ko igihe byaba bidashobotse ko bahurira mu cyo twakwita impuzamashyaka, ariko nibura ko hari imirongo migari bavuganaho mu nzira zinyuranye bagerageza kujya bashaka uko bakwirinda ubwabo kuba bashwanira mu bibazo muri aya mahanga barimo. Icyo kintu ntabwo cyaba ari ingirakamaro cyo kugira ngo naho abantu baba batari mu kintu bahuriyemo, ariko bagira
uko bagerageza kugira ibintu baganiraho haba mu nama cyangwa se mu bitekerezo njyewe nta muntu n'umwe nshobora kwanga kuganira nawe nuko nabishyizemo ingufu nyinshi bigasa nkaho nta musaruro byatanze. icya mbere cyo nkamwe namwe muzashyiraho akanya bakiri batoya mugerageze murebe ibyo mwakora tugerageze turebe niba kuko hari ikintu abantu bahuriramo nibura byo kuganira ibibazo by'u Rwanda. Nubwo wenda urabona iyo ufite umuturanyi niyo mudahuje ibibazo, buri rugo rufite ibibazo byarwo, urundi rugo rufite ibibazo byarwo, ariko hari igihe naho utuye aho ngaho n'ahangaha muri Amerika hari igihe bajyayo batya bati muzahure tuzarebe uburyo mushobora kwirinda umuriro, cyangwa se haramutse haje za urgence uburyo mwakwifatamo ari umushyitsi cyangwa se umwuzure. Hari igihe mushobora gutekereza ibintu byo mushobora guhuriraho bito bito ariko bituma nibura muvugana, kuko iyo utavuganye n'umuntu ntushobora no kumenya n'ukuntu atekereza. Ubu hari abantu batarigera bavugana na Rudasingwa, batarigera bamubona, ariko baje yakubwira ati niba hari umuntu mubi wabayeho kuri iyi si ni Rudasingwa. Yes. hari n'abashobora kukuvuga neza urugero kuko benshi nyine basoma abanyarwanda nyine bakunda akayoge, bagakunda ibihuha, bakiruga basoma za rushyashya, bagasoma za internet, bagatekereza batyo. Hariho wenda n'abashobora kuba bagushima batanakuzi, ariko icyo nshaka kuvuga nuko opposition tubuze civility. Ijambo civility mu gifaransa murarigira ngira ngo civility ni kimwe kubera ko navuga ko tubuze, kandi ibyo ntabwo bitwerera opposition gusa, ndabitwerera societe nyarwanda. ni nk'imyitwarire myiza no kuba none se ko mu rugo ushobora kuba ufite uko utekereza. Ntabwo hari ibintu bimwe byinshi nako si na bimwe gusa ushobora kuba utumvikanaho n'umugore wawe, n'abana bawe iyo baze gukura hari ukuntu babona ibibazo ku isi, ibibazo mu rugo rwanyu, mu iki byose mutumvikanaho. Ariko ibyo ntabwo bibabuza ngo niba mutumvikanye kuri ibyo bibazo ngo ntabwo mukiri umuryango umwe. Ikibazo rero cyo mbona nuko politike yo mu Rwanda yabibye imbuto mbi cyane, kugeza aho umuntu iyo mutari mu ishyaka rimwe, iyo mutari muri mu kintu kimwe, uwo muntu uravuga ngo ntabwo muzavugana kuko ari umwanzi, ahubwo ukaba wanamugambanira kubera ko ngo mutavuga rumwe ku kintu runaka. Icyo kintu cya civility rero iyo ugiye kubona uravuga uti se noneho opposition itandukaniye he no kwa Kagame? Niba Kagame avuga ati abatari mu gatsiko kanjye nzabica nzabafunga, ese iyo opposition uyihaye ubwo butegetsi bwo yabwifata iti? Dr. hari abantu abanyarwanda bafite akababaro kenshi ku buryo nabo twumva imbere mu gihugu bo wenda ntibabitinyuka, ariko abafite uruvugiro rwose bareba kari akababaro ukumva bavuga ko nta butegetsi bubi, nta bugome babona. Ingero zarabaye, mwabonye nk'uriya muryango wa Rwigara ibyo wakorewe, umuntu arishwe, umuntu arasenyewe, abe barabafunze. Nuko ari umuntu uzwi, n'abandi banyarwanda benshi bakorerwa nk'ibyo, ku buryo abantu bavuga bati nyuma y'uriya mugabo uyobora nta wundi wakora ibintu nk'ibi. Ariko ikintu nshaka kugira ngo nsorezeho, kuko iminota twari dufite ishize, tukaba tuzagutumira mu kindi kiganiro n'utubonera undi mwanya, ni ukugira ngo mu by'ukuri wabisobanuye neza ko abantu bakwiye nibura kumvikana
icyo bazakora impinduka ibaye. Ntabwo bakwiye kubyibaza igihe impinduka ibaye, ahubwo ni ukwibaza mbere y'uko bayigeraho uburyo noneho bakumvikana, nta muntu usigaranye ipfunwe, abantu bose bakabana mu burenganzira no mu kureshya nk'uko amategeko ya buri gihugu abivuga. None mu by'ukuri ndagira ngo nkubaze, ubutegetsi bwa Kagame uko buteye kuriya, mu gihe nawe ubwe avuga ati abo ngabo bashaka impinduka bazanyura he, mu yihe nzira? Icyo ni ikibazo ngira ngo waracyumvise Dr. Theogene Rudasingwa. Paul Kagame mu kukibaza si ukugira ngo bagisubize, ahubwo ni nko kubwira abantu ati ntaho muzanyura. None mu gihe mwaba mwamaze nibura kumvikana ku buryo busesuye bunononsoye ikizakorwa impinduka ibaye, inzira yo ni iyihe kuri wowe? Ni iya demokarasi nk'uko Paul Kagame abibaza? Ni iyihe iyo nzira? Mwebwe mwishakwe mubona ishoboka mu buhe buryo? Icyangombwa yongeraho icyago. Yego, reka nuzuze kugira ngo bijyane nk'uko ni mu murongo umwe. Wabuze uti abanyarwanda hari ukuntu batumva ububabare bw'undi, ukumva wowe urireba ntugerageze kumva ububabare bw'undi, ntushaka kurenga amateka yawe wifungiranyemo, usa nk'aho wayahezemo, nta amabi yabayemo ntushaka kubiyagaragaza. Ibyo ni ibintu rwose twemeranywa. None mu miti waba wumva bagomba kuganira, ese bazagana ku rwego rumeze nka ruriya twabonye muri Afurika y'Epfo, aho babonye komisiyo y'ukuri n'ubwiyunge? Icyo kintu umuntu yagitekereza. Hari ubundi buryo wabibonamo kugira ngo uko ibi bintu bitudindiza kandi biragaragara nk'uko wagize rwose wabidusobanuye neza kandi natwe tubibona. Ibintu tugomba kubirenga, abantu bagatera izindi ntambwe. Bizaba kuri ubwo buryo bwa komisiyo y'ukuri n'ubwiyunge, bizaba gute? Ubwo yenda babiganira hamwe. Murakoze. Icyo nicyo nanatangiriraho, kuko njye nicyo nabona nacyo numva nzakomeza na bagenzi bacu tuzakomeza guharanira, ariko no ku giti cyanjye numva nzaharanira kugeza ku mwuka wa nyuma nzaba mfite, nzakomeza kugiharanira rwose. Iby'amashyaka ya politike, kuba mu mitwe ya politike, ntabwo umuntu ashobora kubivamo ngo azarinda bisaziramo. Tugomba, kimwe mu byo tugomba gutekereza ni ukureba uburyo ibi bintu tubishishikariza urubyiruko, kuko nta mpinduramatwara ifite ingufu izagirira akamaro benshi ishobora gushoboka urubyiruko, abantu bakiri batoya babiri. Murumva imyaka yo tugezemo, ntabwo tugomba guhora tuzirika tuvuga ngo se ibi bintu turabishishikariza aba bana bacu, abantu bagifite amaraso mato, kugira ngo babyumva babijyemo babiharanire, kuko niyo FPR kimwe mu bintu byayishoboye gukora ibyo yashoboye nuko twari tukiri bato, kuva ku bayobozi kugeza ku basirikare n'abandi bose, abantu bari bagifite izo mbaraga z'ubuto. Icyo kintu rero ni challenge ikomeye cyane tugomba gutekerezaho. Ikintu rero nk'iriya komisiyo y'ubumwe yo muri Afurika y'Epfo, njye mbona ari kimwe mu bintu by'ibanze. Ari nayo mpamvu twagerageje kureba uburyo tuba dushinze nyine iki kintu cya Rwanda Truth Commission, komisiyo y'ubumwe, kugira ngo dutangire icyo kintu tucyubake buhoro buhoro, abantu bakimenye. Namwe ndabashishikariza, kuko icyo cyo ntabwo ari ishyaka rya politiki. Ikintu twifuza ni uko ayo marorwa yabaye ku banyarwanda twayavuga tudatinya, kandi tukagerageza kwemera ibyo byabaye ku banyarwanda, acknowledgement, kugira ngo ikindi gihe nyine igihe ubutegetsi bwa Kagame buzaba butakiriho, abantu bafite iryo tuze n'ubwo burenganzira bwabo, kugira ngo ari kimwe mu bintu byo navuga kizaba ari nk'inkingi ikomeye cyane y'ubutegetsi bugomba kujyaho
ubutegetsi buzaramba nyuma ya Kagame. Icyo kintu tugomba kukizirikana cyane, ariko tugomba gutangira kucyubaka ubu ngubu, kandi ntabwo ari icya Rudasingwa, ntabwo ari iki. Nagira ngo namwe ubwanyu ntibashishikarize, mwumve ko ari ikintu twafatanya, ntituzanemo iyo politiki ikunze kuturanga, ariko tukagerageza gutangira kucyubaka aho dushoboye mu buhunzi, ariko ejo bundi mu Rwanda byazashoboka nacyo tukacyubakiraho. Icyo ni kimwe. Ku by'inzira rero warubajije Jean Claude, nanjye ndi nkawe, ndi nk'abandi banyarwanda, kandi uko Kagame yabona ni nko natwe tubibona, kuko ubutegetsi bwa Kagame bushingiye kuri nyine ingufu z'ubwikanyize, gutegekesha nyine igitugu, agakoresha DMI, agakoresha icyo gisirikare, agakoresha mbese arishyira akizana, agakora ibyo ashaka mu gihugu, kuko nta bandi yemerera ko bajya muri urwo rubuga. Ntabwo uko nzi Kagame, uko atekereza n'imikorere ye, kubwe ntashobora kuzigera ahindura ngo avuge ati reka noneho nemere abanyarwanda mbaye agahenge, narakosheje, cyangwa se ngo nubwo yashaka uburyo famille yabishyiramo kugira ngo babivemo, ntazabivamo. Kuko iyo wamaze kwica abantu bigeze hariya, ukaba dictate umeze kuriya, ubutagisubira inyuma. Mu cyongereza byita point of no return, ubutagisubira inyuma kabisa. Ubwo rero no kuvuga ngo azavaho ku ngufu. Ingufu zishobora kuba iz'amasasu, ariko nk'uko zishobora no kuba ingufu z'abaturage biyemeje gushyira hamwe, kandi hari ahandi byagiye biba, kugira ngo noneho cya kiguzi dukunze kuvuga nk'ikiguzi ubutegetsi bwa FPR Kagame kugira ngo ajye ku butegetsi, namwe mwimagine abantu bagombye gupfa n'abantu bagombye guhunga n'ukuntu igihugu kimeze ubu ngubu. Ariko ikiguzi n'igihugu ni ikiguzi kinini. Iyo ubaze abatutsi bapfuye, ukabara abahutu, kugeza n'ubu tutaramenya umubare wabo, kuko ntibyemerewe no kubaririra no kumenya abari bo, nk'ukuntu abatutsi bose bandikuwe bakajya no ku musozi bigakorerwa gacaca. Ibyo ngibyo ntabwo byemewe, ariko birashoboka yuko mu bindi bihe, kubera dinamike ishobora kuvuka mu gihugu, ikavuka mu karere, ikavuka mu rubuga mpuzamahanga, biranashobora yuko ba baturage yamenyereye kwicira kurwara nk'inda, birashoboka ko hashobora kuvuka indi situation, abantu bishyize hamwe bashaka gukorera hamwe, kuko biyemeje ko ibyo bazubaka nyuma ya Kagame ari bya bindi, kandi bakabyemeza abanyarwanda benshi, kandi bakabyemeranya n'abantu bo duturanye mu karere, kugira ngo bwumve ko bitazaba kongera gusimbura ikindi kintu cyiza nabo kibazanira impunzi, kibazanira ubwicanyi mu bihugu byabo, ndetse umuntu akagerageza no kureba ukuntu kibiba muri aya mahanga hirya no hino. Birashoboka yuko n'iyo nzira y'amasaso, y'ingufu z'amasaso, dushobora kwitsinda, hakabaho inzira. Urumva ni option n'impinduka nk'iriya yo muri Burkina Faso cyangwa Zimbabwe, ko nayishoboka. Ubu ngubu simbibona mu gihe cya bugufi, simbibona kubera ko turatandukanye cyane. Ubwo n'indi analize abantu bashobora gukora mu kindi kiganiro, wenda icyo cyazaba n'ikindi kiganiro cyo abantu bareba gusa. Ariko ubu ngubu nta yindi inzira zo mbona, ni izo ngizo ebyiri. Nuko abaturage bashobora kuzishyira hamwe, havutse izindi kondisiyo, bagafashwa n'akarere, bagafashwa na situation ntawe ujya umenya ukuntu ibintu bihinduka mu rubuga mpuzamahanga, cyangwa se byaba byanze abo baturage, kuko n'iyo nzira bayinaniwe, baramutse baniyemeje yuko noneho n'iyo nzira y'amasasi igomba gukinwa, ubwo buryo nabwo abo baturage bashobora kubikora nk'ukuntu FPR yabikoze, kuko FPR nta bundi buhanga ubwo yazanye, nta NRM ya Museveni nta bundi buhanga yazanye gufata ubutegetsi hariya, ntabwo muri Ethiopia PRDF nta bundi buhanga yazanye, muri Eritrea nta bundi buhanga yazanye, mu Burundi
ubwo tuturanye nta bundi buhanga bazanye. No muri Kongo iyo tuvuga Kongo yari yarakubiswe na Mobutu imyaka amaherezo haza kuvuka indi situation, haba hariho FPR na DMI, haza kuba hariho izindi situation zakene Mobutu batakimukeneye nk'ukuntu bari bamukeneye. Ibyo byose nibyo byazanye Kabila kubaho. Ibyo ngibyo ndabitanga nk'urugero nuko hari period ya mobilization na organization igomba kubanziriza n'ibyo ngibyo byo tuvuga by'abaturage bashobora kwishyira hamwe bakaba bavanaho ubutegetsi, cyangwa se byaba byabaye ngombwa bakaba barwana iyo ntambara, kuko nibo bagomba kwitangamo sacrifice, nibo bagomba kwitangamo umusanzu kugira ngo n'ibyo bikoresho bizaboneke. Nabo baturanyi nibo bashobora kuvamo inshuti, bashobora gufasha ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko uko tumeze uko nguko opposition uko imeze ubu ngubu, biragoye kuba igihugu cyadukoramo investment, kubera ko jye nabiciyemo n'ahantu ho twari twurubatse diplomasi kuva muri 2010. Abantu muri opposition bitwa ngo muri ku rugamba rumwe bakagenda bajya ahandi hose aho waciye, aho mwaciye, bajya kubabwira ibindi bintu, dore bariya n'abatotsi, abandi dore bariya n'abahutu n'intera hamwe. Amen. Ubwo se uwo muntu ari n'umuturanye yagukoramo investment ashaka iki kandi azi ngo ni risk arimo gufata bitari ngombwa. Ibyo ngibyo rero nibyo mvuga ngo nta Kagame nta zindi choice aha Abanyarwanda, ni choice zo kumuvanaho. Bazamuvanaho bakoresheje ibyo nk'izo nzira nk'izo mwavugaga zo muri Burkina Faso, ese bazamuvanaho bakoresheje izo nzira z'intwaro nk'izo FPR yaciyemo n'abandi bagiye bacamo. Ibyo ntabwo sinabikoraho speculation, uretse ko icyo mbona cyo hari akazi ko gukora, ko kubanza kumvikana ibyo tugomba gukora nyuma ya Kagame, abo twafatanya bose. Ikindi tugomba kumvikanaho nicyo ngicyo cyo Emmanuel yarambajije ko ibintu bya Rwanda byo kubwizanya komisiyo y'ubumwe kuri kuko iyo ngiyo ni hari ikintu kimwe sinzi uko ndavugana namwe, ntabwo nzi niba muri Abahutu cyangwa muri Abatutsi, ariko jye muranzi ko ndi Umututsi. Ariko iki kintu mpora nkivuga, kandi ntabwo nkivuga ngo nzagire Abahutu bankurikira. Ibyo abantu bamwe bagiye bavuga, bamwe bo twahoze dufatanyije n'inzira muri platform, harimo n'abo muri RNC, nta Bahutu rwose ubu ngubu nkeneye bo kuvuga ngo bangi inyuma se njya he, cyangwa se ngo mbamarire. Nta majwi y'Abahutu nkeneye ubu ngubu, ariko icyo nzakomeza kuvuga mpaka umwuka wanyushi unshizemo nuko amarorerwa yakorewe Abahutu ni factor ikomeye cyane mu Rwanda rw'ejo tugomba kuzubaka, kuko nibura ibyakorewe Abatutsi byabaye acknowledged na benshi barabihanirwa, bamwe ndetse babigwamo wenda ari nabere. Iyo ni factor iri aho ngaho yambaye ubusa, n'ushaka kubyumva yabyumva atabyumva. Harimo nabo ba Kagame bubaka ibindi byose, ariko ntushobora kubihakana kuko Abahutu bapfuye. None se nitutagira period icyo kintu kukizana mu mateka yacu ngo, kandi iyo abantu bapfushije cyane cyane muri ako kageni mu bwinshi bungana kuriya, nta muntu wapfushije ujye ubyibagirwa. Wapfusha umwana, ngo upfushe umugore, ngo upfushe so, ngo upfushe abo mu vindimwe, ngo upfushe ngo hanyuma ngo kuko haciye imyaka 20 cyangwa se 30 ngo buriya ngo byaribagiranye. Harimo na biriya byo tuba tuvuga by'indege, ukuri kwambaye ubusa. Ibyo ngibyo rero ni fact ikomeye cyane. Udashyizeho iyo framework yo kubwizanya ukuri ngo mwakinoreginge ubibu bwakorewe abandi, ntabwo mushobora kuzakomeza muvuga ngo muri mu Rwanda rwo mungana kandi ngo muraharanira ibintu bimwe. Jewe icyo kinangaza nuko wumva hari abantu b'abanyepolitike b'Abahutu, icyo ngicyo
n'ubu ngubu batinya kukivuga n'ubu hari abantu banyandikiye tukivuga nyine ko biriya bintu twebwe mwishako tubyita genocide banyandikiye kandi nzi ngo nta bantu b'ibihangange bazi ibintu bimwe bavuga ngo ariko ngo hariya ngo mwakabije ngo ibyo ngibyo ngo byemerwa n'amategeko ariko bakibagirwa yuko biriya bintu bya genocide y'abatutsi ni twebwe muri FPR twabiharaniye biharaniye ubu se amategeko ajya kubyemeza kubera ko hari abantu babitanga ibimenyetso none se twabivugaga burya se ko twabivuze uretse ko twari tuzi ko abatutsi bapfuye kandi zo ko zari facts ubu se hari umuntu ushobora kumbwira ngo ntabwo azi ko abahutu bapfuye none se Rwanda mapping report yanditse iki ko ari byo byisimo gusa noneho se kibeho irimo ibiki ibyo bintu byose jewe aho ngira impungenge nuko mbona ko hari n'abantu bajijukiwe bazi ayo marorerwa yakorewe abahutu ariko badashobora kugira batyo ngo bahagarare banabivuge bajya no hirya no hino banabivuge niyo kuko twe turavuga tuti byabaye jenoside ubu ikindi gihe problem izaba ngo tuzabyemeza abandi Roni ishobore kubakira ku byo yavuze n'abandi bubakira ku byo bavuze baze bati bya bintu byo twanditse za raporo koko dore n'izi ngizi reka dushyireho raporteri mushya anatureba uburyo ibyo byaha bishobora kuba byakorerwa iperereza ababikoze bakagira uruhare ababigizemo uruhare bakabibazwa ibyo rero iyo ni critique igiye mpa abantu ba elite bo mu bahutu kandi abivuga ku mugaragaro nimushaka kuzazana undi muntu tukabidebatingaho tuzabivuge kuki ba elite b'abahutu badashaka kuvuga icyo kintu cyakorewe abahutu bakisha inyuma yo kuvuga ngo amategeko nta kintu mu rwego mpuzamahanga kijya kibaho kitari politiki n'iby'aba holocaust b'abayahudi kugira ngo bizashobore kugerwaho byatwaye imyaka myinshi hari abantu babiharanira kandi icyo rero ntabwo kireba amashyaka gusa namwe Jean Claude na Emmanuel n'abandi muri societe civile kirabareba kiratureba rwose turabyemera nibyo birareba abanyarwanda bose ntabwo bireba abanyapolitike gusa Dr Theogene Rudasingwa turagira ngo tube dusubikiye aha tuzongere tugusabe ko watubonera umwanya tuganira haracyari byinshi tugushimire cyane ko wigomwe uyu mwanya nshimire cyane na mugenzi wacu Emmanuel Senga nawe twabanye muri iki kiganiro dushimire kandi abagikurikiye kugira ngo nabo bazaduhe ibitekerezo kuko ntabwo tubabwira ngo tuhiniraho ahubwo nabo tuba dukeneye kumva ibitekerezo byabo kugira ngo abantu buzuzanye wakoze cyane rero turakwifuriza gukomereza kumererwa neza twaganiraga uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari naho mugenzi wacu Emmanuel Senga nawe twamwumviraga avuga ngende Jean Claude Murindahabi ndi Paris mu Bufaransa mwese ibihe byiza Murakoze.